Tunakushima Bwana, wale nisi nijuru. Yewe Musenyeri Birindabagabo Alexis Mushumba Diyosezi ya Gahini yitorero y'Ubepiskopi mu Rwanda neguriye burundu ubushobwa bwa Diyosezi ya Gahini Gahima Manase wabitorewe. Yewe Musenyeri Manase Gahima watoranyijwe kuba umwepiskopi w'itorero Anglikani mu Rwanda Diyosezi ya Gahini. Nemeye kandi nsezeranye ko nzakurikiza itegeko nshinga n'andi mategeko ya Provense ya Anglikani mu Rwanda. Twese tuguhaye icyubahiro kuko ni icyawe. Yeah.
tugihagaze tugiye gusenga Imana. Mwami Imana turagushimye cyane kuko uruwera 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 icyubahiro n'ikibi cyawe mu ijuru no mu isi. Turagushima mwami umwanya nk'uyu nguyu dushyizemo. Turagushima uyu musozi wa Gahini uburyo wahaye umugisha. Mwami turagushima cyane kubw'ubuyobozi wagiye ushyiraho uko bugenda busimburana. Reka tugushimire uburyo wabanye na Musenyeri Alex ukamurekoresha ibitangaza kandi ushima. Turagushima kubwo bagiye gusimburana na Musenyeri Manase. Mwami umuhe umugisha. Kandi umwanya nk'uyu duteranye turagira ngo mwami tugutumire. Umwuka wawe wera amanuke kugira ngo ibyo tugiye gukora byose biguheshe icyubahiro kandi gahunda zose zateganijwe zikorwe kandi zikorwe neza mu bushake bwawe. Nsabiye buri wese uri aha ngaha kugira ngo umuhe umugisha kandi twese ubihere umugisha hamwe. Tubisabye byose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.
tugiye gusoma kiri mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli igice cya 47 duhere ku murongo wacyo wa mbere. Igice cyo mu isezerano rya kera kiri mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli igice cya 47 duhere ku murongo wacyo wa mbere. Reka dusome. Nuko angarura ku muryango w'urusengero, ndebye mbona amazi atemba ava mu irebe ryarwo aherekeye iburasirazuba, kuko urusengero rwari rwerekeye iburasirazuba. Nuko ayo mazi atemba ava iburyo bwarwo ikusi igicaniro, maze ansohorera mu nzira y'irembo ryerekeye ikasikazi, anzengurukana mu nzira iri hanze angeza ku irembo ry'inyuma aherekeye iburasirazuba. Ndebye mbona amazi atemba anyaba mu ruhande rw'iburyo, uwo muntu agana iburasirazuba afite umugozi mu ntoki wo kugeresha, agira mikono 1,000 anyuza muri ayo mazi, amazi agera mu bugombambari. Arongera agira mikono 1,000 anyuza muri ayo mazi, amazi agera mu mavi. Arongera agera mikono 1,000 anyuza muri ayo mazi, amazi agera mu rukenyerero. Arongera agera indi mikono 1,000 ababaye umugezi ntabasha kwambuka, kuko yari abaye amazi menshi yakwambuka n'uzi koga, ari umugezi utambukishwa amaguru. Maze arambwira ati, mwana w'umuntu, mbese ibyo urabibonye? Arangarura angeza ku nkombe y'umugezi. Amaze kungarura, mbona ku nkombe y'umugezi hari ibiti byinshi cyane mu mpande zombi. Maze arambwira ati, aya mazi atemba agana iburasirazuba azajya no muri Araba, kandi agere no mu nyanja. Nagera mu nyanja, amazi yo muri yo azakira, kandi ikinyuma cyose kiri mu mazi ay'uwo mugezi utemberamo yose kizabaho. Hazabamo n'amafi menshi cyane, kuko amazi yaho y'amazi azagira azaba meza. Ikizima cyose kiri aho uwo mugezi ugeze kikabaho. Abarobyi bazagarara ku nkombe zawo uhereye muri Enigedi ukageza muri Enugalimu. Hazaba aho kwandika ishundura, uzabamo amafi y'amoko ataramwe nk'amafi yo mu nyanja, kandi azaba ari menshi cyane. Ariko ibyondo by'isayo byabo n'ibishanga byabo ntabwo bizabonezwa, bizatabwa bibaho umunyu. Ku nkombe z'uwo mugezi mu mpande zombi hazamera igiti cyera ibiribwa, ibibabi byacyo ntabwo bizuma n'amatunda yabyo ntabwo azabura. Bizajya byera uko ukwezi gutashye, kuko amazi yaho ava mu buturo bwera. Amatunda yabyo azaha ibyo kurya, nabyo ibabi byabyo bibe umuti uvura. Igice cyo mu isezerano rya kera cyasomwe nawe kigarukire, mwakereje ijambo ry'Imana. Twese duhagaze dutega amatwi twumve anteme ya diyosezi ya Gahini.
amashyi menshi kandi dushima Imana. Niturangiza mureke twicare. Icyubahiro Musenyeri, murakaza neza, twakirire abashyitsi b'Imena dufite muri uyu munsi mukuru wacu. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Reka tubashimire mwese, nyakubahwa mushyitsi mukuru, mukaba n'intumwa nyakubahwa minisitiri, mukaba n'intumwa ya perezida wa repubulika muri uyu muhango. Reka tubanze tubashimire rwose ko mwageze aha ngaha kandi mukahagera ku gihe gikwiriye. Imana ibahereze umugisha. Maze muraza kunyemerera nyakubahwa meya w'akarere ka Kayonza, nk'uko aka gasozi tugasangiye, menyanza kuza kugusaba ukanyakirira abashyitsi ku rwego rwa leta bari aha ngaha, cyangwa turajya kugira ku buryo tubyumvikanaho. Ariko munyemerere ku ruhande rw'itorero nyirabantu bamwe mbereka, kandi muraza kunyemerera abantu n'ingenda mberekana mu matsinda kugira ngo dukize igihe bitaza kudufata umwanya munini cyane. Reka ku ruhande rw'itorero reka mbanze nakire nyakubahwa Archbishop w'Episkopi, Archbishop wa Provence na madamu we yahaguruka. Mwakoze cyane kuza, akaba na Musenyeri wa Diyosezi ya Gasabo. Hanyuma munyemere nanone mpere hirya mutaragana hehe na madamu we Kamusaba ahaguruke, yakoze cyane na madamu we arahari. Ubwo naturutse i Cyangugu, Diyosezi ya Cyangugu. Hanyuma Kigeme, mwakoze cyane na madamu we. Hanyuma uvuye Kigeme ugera i Butare kwa Bishop Gasatura na madamu we. Mwakoze, Imana ibahereze umugisha. Iyo uvuye aho ngaho uraza ugahita ugera i Shyogwe wa Jeridi, Imana iguhereze umugisha. Hatagize impamvu zihinduka nari duwaye, uyu munsi ntabwo nza gutanga bimwe gusa, no kuba duwaye uriya mugabo ndaza kubimuhereza, kereka bagize ukundi babyumva. Ariko wabisha amategeko, ubundi amategeko arabimuha, atagombye kwirirwa abisaba. Ubwo rero ibyo nabyo ndaza kubimuha. Uyu munsi ndatanga gusa. Ari Bishop Louis, ubwo nagira ngo nze kuza kwihuta. Wakoze cyane, Imana iguhereze umugisha. Wakoze cyane, wakoze. Ntabwo yaje, ubwo yagize impamvu. Hanyuma ugakomeza, Wakibungo ari mu rugendo ariko mutara waramuhagararira. Nazinda ari mu rugendo rw'akazi, Imana imuhe umugisha. Dukomeze tujye kwa, dukomeze hirya tujye kwa Kivu, Diyosezi ya Kivu na madamu we muhe amashyi. Hanyuma ukagaruka ukagera Diyosezi ya Shyira, Sam Mugisha na madamu we, mwakoze cyane, Imana ibahereze umugisha. Hanyuma ugakomeza Diyosezi ya Byumba, Manuel, mwakoze cyane, Imana ibahereze umugisha. Hanyuma munyemerere hari abepiskopi bo mu Rwanda bari mu kiruhuko cy'izabukuru, tubasabe bahagurukire rimwe bose kugira ngo bahagurukire rimwe bose. Mwakoze, Imana ibahereze, kugira ngo mu Rwanda tuvireyo rimwe. Reka na mucyara nawe ahaguruke, genda ahagaze. Uriya kabavukanye abajyaga bagira ikibazo mu muntu ni mu kibuga, uriya niwe umpa imbaraga, niwe ungaburira, niwe untunze, niwe wampaga umwanya wo kugira ngo nze kuza kubafasha. Ubu rero ndaza kongera gupanga nawe kugira ngo menye ko noneho ibyaha byose nakoreye mu kazi araza kubimbabarira. Hanyuma dufite abepiskopi b'inshuti zacu baturutse munyemerere hari groupe yaturutse muri Australia. All those who came from Australia, the Bishop of Gippsland, please come here. And those who came from Gippsland, can you please, Sarah and the rest of you guys, come over here. Muzehan, come over here so that we know aturutse kure abantu bose niyo mpamvu ushaka kwaza hano, kandi aba ni inshuti zacu tugiyeho kenshi cyane. Manase baramukunda cyane, sibyo? Buriya baramukunda cyane, nabonye urukundo rutangiye kugabanuka, nduga
none sana urabona imana guhereza umugisha wakoze cyane imana none munyemerere can you bring greetings please and then we are done yes please reka tumwemerere adusuhuze Your Grace, Archbishop Laurent, Bishop Alexis, Bishop Manasseh, brothers and sisters in Christ, I bring you greetings from the Diocese of Gippsland, the sister diocese to Gahini in Australia, and greetings from all around the Anglican Church of Australia, where Bishop Alexis and Bishop Manasseh, you both have so many friends. And Bishop Alexis, yesterday you reminded us of the importance of prayer and as a way of building this wonderful cathedral and in the rebuilding of your country and as a symbol of our commitment to hold up each other's parishes in prayer. I have for each of you, Bishop Alexis and Bishop Manasseh, if my friend Ananias has them nearby, a framed map of the Diocese of Gippsland with all of the churches marked, just pull those apart, so that you can visualize the places from where the prayers are arising for Gahini in that part of Australia, both today and always. And Bishop Manasseh, as new diocesan bishops together, I look forward to working with you to deepen the bonds between our dioceses. And Bishop Alexis, your legacy is great, and the seeds of peace you have planted here will continue to grow and flourish. God bless you. Yes. Greetings. Firstly, I bring greetings to you, Bishop, from my parish of Merby North in Gippsland. They send warmest regards and blessings to you for today and for the future ahead, and they will be praying for you. Neville and I first came to Gahini in 2004 and stayed for 6 months. This was a time for making friends, when we first got to know Alexis, living in community and an amazing experience. We were very privileged and very humbled by the generosity of your people. You had so little, you gave so much, and you won our hearts. We retained those friendships and contacts during further visits to carry out works at the Seeds of Peace. What an incredible honour that God gave to two ordinary people who had never travelled outside Australia to come to the other side of the world to use their gifts to finish a project supported by Gippsland Diocese. Sadly, Neville is no longer with us, but I know that he would be so happy and so proud to count himself as a friend. I also know, that he would have encouraged me to make and to present to you a piece of my work as a mark of our friendship over the past 15 years. I would be honoured if it found a place in your beautiful new cathedral. About the banner, the dove is a symbol of the Holy Spirit and a symbol of peace. This particular dove is an exact replica of a dove in a window of my parish church, a link between us. Faith, hope and love, represented in the cross, a constant reminder of the sacrifice Jesus made and that we keep our eyes on God every day that we live. The backing and the binding are an Indigenous design created by the coloured people of our land, another link between us all. I am blessed with very precious memories and so glad to be here. To God be the glory. Thank you so much. Thank you so much. Yango mwabyumvise mwese muzi cyongereza mwabyumvise.
So icyo nababwira ni kimwe gusa nuko abantu duhura nabo kera kuko maze kubasura inshuro zirenga 15 Manasa maze kujyaho gatatu twabakuyemo cyakindi cyo kwibwira ngo niwe bagiye kuduha ahubwo twabahaye byinshi kandi tubanye neza mu bwubahane umugabo uriya yaratashe ntakiriho ariko naramuhamagaye nasanze azi kubaka amakaro namubwira ngo naze hani gahe ni kwigisha abantu baho kubaka amakaro ngo bayubake neza kandi yaraje hanyuma arabigisha ni byinshi dufitanye nabo ariko ibyo ndabishimira Imana cyane kandi byagiye bigira kamaro igihugu muri rusange ntabwo ari diocese ya Gahini gusa kuko ndabizi ubucuti bwagiye buzamuka buhereye aho ngaho bugenda buzamuka kandi uyu munsi wa none Australia ni igihugu tuhanye neza ibyo rero tukaba tubishimira Imana cyane ni ukuvuga ngo byatangiye ruto ariko bigeze aho ngaho byari imbuto niyo mpamvu nashimye kugira ngo bazane intashyo zabo ziturutse muri Australia yose kuko Australia yose iyo nagendaga hose narazengurukaga igihugu cyose ngenda mvuga ubutumwa nigisha abantu kandi Imana yampaye umugisha kugira ngo mbe uwo gutanga no kuba uwo kwakira gusa reka rero dukomeze twakira abantu reka dusabe inshuti zacu hari Bishop waturutse I Burundi nabo baba bazanye nabasaba kugira ngo bahaguruke wakoze Imana iguhereza umugisha abona abaturage bacu n'abanywanyi bacu I Burundi wakoze Imana ibahereza umugisha hari delegation yaturutse Uganda reka tubasabe Uganda reka tubasabe John n'abagenzi bawe n'abandi bose kandi baradusengera n'Archbishop yagombaga kuza agira urugendo agira n'abandi turabakunda cyane tujya tuneze iyo mwaje mu giterane when you come to the convention you come in the big numbers 800 700 all from there with big buses we love you hanyuma hari inshuti zacu bavuye Tanzania wandugu kutoka Tanzania tunawapenda sana karibu kuna wengine na kwaya kutoka Tanzania mko hapo mubarikiwe sana hawa ni warafiki wetu sana hawa turabakunda cyane ndagira ngo mbabwire uko diocese ya Gahini yatangije amatorero 20 muri Tanzania tuyahereza abatanzania twohereje abamisiyoneri 20 baragenda bavuga ubutumwa batangiza amatorero kandi dufatanije neza n'ubu twiteguye kohereza abandi ndugu fika ulete uzana ubutumwa bwa Archbishop w'iwanyu na delegation yose kandi bivuge mu kinyarwanda Imana ishimwe Babaskofu nangu nisamehe niseme Kiswahili maana nikisema Kinyarwanda nitakosea kabisa Babaskofu mkuu kanisa la Anglican Tanzania liliposikia kwamba leo kuna ibada ya kumsimika Askofu Manase tuliaga kwamba tunakuja na baba askofu mkuu Maimbo ametuma salamu nyingi sana anasema yuko pamoja nanyi na anaendelea kuwaombea tutaendelea kushirikiana Mungu awabariki. Asante sana. Tunapokea. Tunapokea kabisa. Na mbarikiwe sana. Aba turabakunda cyane kandi tuhanye nabo. Tuhanye neza cyane. Hanyuma hari bene data kuva Kenya namubonye mugabo twiganye hariya kera wale wa kutoka Kenya mko wapi mubarikiwe sana tunawapenda sana mubarikiwe sana hanyuma hari inshuti zavuye muri America those you are from America my friend hey rise up those you came from America it's a big number hey rise up we love you guys where are you every single blessing we love you aba baradukunda cyane ni inshuti zacu cyane kandi twarabafashije natwe aba twarabareze ndetse n'umupastor umwe mwabonye n'umuvuga n'umumisiyoneri wacu uriyo tugera uyu mumisiyoneri kugira ngo ababwire ubutumwa ntabwo duhagarariye hano hafi ubwo tugera hirya no hino hanyuma ngo kagira Imana niba hari abandi nibagiye wabo mu ruhande ariko hari abayobozi b'amatorero hari president wa CPL nigeze kumubona reka musaba haguru reka dusabe abayobozi b'amatorero barahangaha ngwino hano abantu bakubone uyu ni president wa CPL niba bicaye ku ntebe nari nicaye hanyuma aransimbura aransunika ngenda ntanga ntabwo ntanga bikeya hanyuma hari na Denis Rutayigirwa ngo na yahaguruka muri ya umwe bw'amatorero b'abatiste hanyuma na secretary general wa CPL nawe yahageze ariko reka dusaba abandi bayobozi b'amatorero barahangaha ntashoboye kubona mu kanyimana mu muhaguruke hanyuma tuhakire
Ah, président wa EPR, ari umuyobozi wa presidenta regari wa ADPR, turagukunda cyane, Imana iguhereza umugisha, president wa EPR, ari hariya, Imana iguhereza umugisha, hanyuma rutunda wa Campus Pour Christ, muri abantu beza cyane, murabizi kumbakunda. Imana ibahe umugisha. Mwakoze cyane, reka dusabe indi miryango ya gikristo dukorana. Ariko, Patrick, mugira uhaguruke. Imana iguhereza umugisha. Hari abandi benshi cyane bari aha ngaha baraza batojwe kwicisha bugufi, ariko turabakunda cyane, tuzi ko Imana ibakunda. Ariko reka dusabe abapastori bose batarabangirikani bari aho ko nabo bonyine benshi, reka tubasabe muhaguruke kugira ngo tubwire abantu ko tubana n'abantu bose rwose muri bo. Muhaguruke abapastori mwese mutarabangirikani n'abari bahagurutse, mwongere muhaguruke. Hari n'umuyobozi wa Societe Biblique namubonye ari hariya nawe n'abandi bose, kugira ngo hari umushyitsi mukuru ugira ngo mwamubonye. Reka tumusaba ariko haguruke yigire imbere, nyakubahwa ministre Minaroke, abo bose n'ingabo zawe, ariko mwaje muhagarara perezida wa Repubulika, muze hano imbere murambure ibiganza abantu kandi mumuhe amashyi menshi cyane. Bose mumuhe amashyi menshi cyane, turagukunda, Imana ibuhe umugisha. Hanyuma dufite gavana w'inshuti yacu cyane, nawe gavana, reka tugusabe kugira ngo uhaguruke nawe usuza abantu gavana aba hafi, ngira ngo ndaza kugira ibyo mbabwira ngo bimwe mwakoze cyane. Hanyuma ari kumwe na generali Bingira, ngira ngo nawe generali haguruka urambure ibiganza. Hari n'abandi bashenerali benshi nigeze kubona, ariko abashenerali mwese mwahagurukiye icyarimwe, mukagira Imana uko nababonye ko muhari. Reka nigire mu basenateri ngira ngo biraza kunyorohera rwose. Abasenateri muhari, ndabona ba Michael Rugema, ndabona n'abandi abasenateri muhari, mwahagurutse mukagira Imana mwe, kandi mwahaguruka n'abafasha banyu, hanyuma tukabakira. Wa mashi, ntabwo nakoze amakosa yo gusiga umuyobozi wa RGB kugira ngo ntazajyayo kugira ibyo nakanyuma ugasanga avuga atari ko bite byawe, we ntunzi. Ngira ngo hari umuyobozi wa RGB ahaguruke mu mahamashyi. Bariya ni abantu beza cyane dukorana umunsi ku wundi, umuhereza amashyi yakoze cyane. Hanyuma dufite abadepite benshi, nababonye ba Theogene, nababonye ba benshi cyane n'abahoze ari abadepite, mwese muhaguruke kuko n'ubundi muracyari ba honorable. Mariko se kutahagurutse rwose ariko ngiye urabona bicisha bugufi, hari abagiye bajya kwicara hirya iyo ngiyo, nta nubwo bamenye ko bahari, kuko ni intumwa zacu, bakunda kwegerana natwe, ni intumwa za rubanda, begerana natwe igihe cyose. Mwumva amategeko 10 nk'uko umwami wacu Yesu Kristo yakubiye muri abiri, ubwo yagiraga ati, umva Isirayeli, Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine. Nuko rero kundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Irya kabiri ngiri, ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Nta rindi tegeko rirusha ayo gukomera. Muri ayo mategeko yombi, amategeko yose n'ibyahanuwe niyo yurizaho. Nyagasani, turakwinginga tubabarire, kandi wandikiwe amategeko yose mu mitima yacu. Amen. Komeze muri uwo mwuka wo gusenga, kujyana ubumwe no guhuza inama, kandi turagusaba ngo abaturiye izina ryawe bose bahuze kwemera ukuri kw'ijambo ryawe, bashyire hamwe, bakundane urukundo ruva kuri wowe. Kandi turakwinginga ngo ukize abayobozi bacu, nyagura ku ngoma uhereye kuri perezida wacu ndetse n'abamufasha bose kugera hasi ku mudugudu. Abakristo bose ujye ubarinda cyane, umugaragu wawe perezida wacu wa Repubulika y'u Rwanda, ubwo dusenze ngo dutware neza amahoro, kandi uha abatwari be bose gutwara neza, baca imanza zitabera, bahana bakora nabi, bakomeza idini yawe y'ukuri, kandi bakwize ingeso nziza. Mana ishobora byose ihoraho, ni wowe wayoboye intumwa yawe kutwigisha gusabira abantu bose no kubinginga no kubashimira.
none turakwinginga twitunze Uwiteka bibabazi zawe kwemera ibyo tugutuye kumva ibyo tugusaba mana y'icyubahiro turagusanga ngo uhitoro ryawe riri muri isi umutima w'ukuri no kugirana ubumwe no guhuza inama data twese mu ijuru abepiskopa pastori kandi n'abahereza bawe bose ubaho ubuntu bwawe kugira ngo berekanishe ijambo ryawe rizima ingeso zabo nziza nibyo bigisha kandi bajye bahereza amasakramento yawe yera nkuko bikwiriye kandi nyagasani Imana turakwinginga twitonze kurebana imbabazi zawe abababaye n'abashavura indushyi n'abarwayi n'abagize ibindi byago bakiri muri iyi si ubahumurize kandi ukomeze ubafashe kandi turagushimira abantu bawe bose bavuye muri ubu bugingo bakwizeye kandi bakubashye turakwinginga ngo natwe duhere ubuntu kugira ngo dukurikize ingeso zabo nziza hanyuma tuzabane tuzabone gufataniza hamwe mu bwami bwo mu ijuru uduhe ibyo data twese ku Yesu Kristo umuhuza kandi umurengezi wacu wenyine amen. Tugikomeza gusenga uyu munsi dufite isengesho dusangiye n'abangirikani bose ku isi nyagasani Imana tuzi yuko ari wowe ibyiza byose bikomokaho nicyo gitumye twebwe abantu bawe tukwingingira kugira ngo umwuka wera atume imitima yacu ihugukira mu byiza kandi kubw'imbabazi zawe atuyobore tubone uko twasohoza ibyo byiza tubisabye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo amen. Ni mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Timoteo igice cya gatatu duhere ku murongo wa mbere kugera ku wa karindwi. Iri jambo ni ryo kwizerwa ngo umuntu nashaka kuba umwepiskopi aba yifuje umurimo mwiza. No ku mwepiskopi akwiriye kuba inyangamugayo no kuba umugabo w'umugore umwe abo udakunda ibisindisha wirinda ugira gahunda mu kubaho kwe ukunda gucumbikira abashyitsi ufite ubwenge bwo kwigisha utari umunywi wa vino cyangwa umunyarukoni ahubwo abo umugwaneza atwarana atari umukunzi w'impiya utegeka neza abo mu rugo rwe agatera abana be kumvira no kubaha rwose mbese utazi gutegeka abo mu rugo rwe yabasha te kurinda itorero ry'Imana kandi ntakwiriye kuba uhindutse umukristo vuba kugira ngo atikakaza akagwa agacirwaho iteka Satani yaciriweho kandi akwiriye gushimwa neza nabo hanze kugira ngo adahinyuka akagwa mu mutego wa Satani. Igice cyo mu nzandiko musomewe naho kigarukiye mwakire neza ijambo ry'Imana. Igice cyo mu butumwa turagisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice icya 14 uhereye ku murongo wacyo wa 23. Icyubahiro kibi cyawe Mwami Imana. Yesu aramusubiza ati umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye na data azamukunda tuzazaho ari tugumane nawe ariko utankunda niyitondere amagambo yanjye kandi iryo jambo ni ryo mwumvise si ryanjye ahubwo ni rya data wantumye ibyo mbibabwiye nyiri kumwe namwe ariko umufasha ari we mwuka wera uwo data azatuma mu izina ryanjye niwe uzabigisha byose abibutse ibyo nababwiye byose mbasigiye amahoro amahoro yanjye ndayabahaye icyakora simbaha mwuka bisi batanga imitima yanyu nihagarare kandi nitinye
mwumvise uko nababwiye ni ndagenda kandi nzagarukaho muri iya mwankundaga mba munejejwe nuko njya kwa data kuko data anduta nuko rero mbibabwiye bitaraba ngubwo bizaba muzizere ngayo amagambo yo mu butumwa bwiza soma amagambo aboneka mu gitabo cya Yosuwa igice cya mbere turasoma duhere ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa 9 hanyuma dusimbukire ku murongo wa 16 tugeze ku murongo wa 18 Imana itoranya Yosuwa ngo azungure Mose ubwo Mose umugaragu w'Iteka yaramaze gupfa Uwiteka abwira Yosuwa mwene Nuni umufasha wa Mose ati umugaragu wanjye Mose yarapfuye none ubuhaguruka wambukane n'aba bantu bose ruriya ruzi rwa Yorodani mujye mu gihugu mbahaye mwebwe Abisirayeli aho muzakandagira hose nahabahaye kuko nabwiye Mose uhereye mu butayu no kuri uriya musozi Lebanon ukageza uruzi runini rwitwa Ufrat igihugu cyose cy'abaheti no kugeza ku nyanja nini y'iburengerazuba nirwo rugabano rwanyu nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe kuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe sinzagusiga kandi sinzaguhana komera ushikame kuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu narahiye ko nzaha basekuruza babo icyakora ukomere ushikame cyane kugira ngo witondere amategeko yose umugaragu wanjye Mose yagutegetse ntuzayateshuke uciye iburyo cyangwa ibumoso kugira ngo ubashishwe byose aho uzajya hose ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha kanwa kawe ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose mbese si njye ubigutegetse nuko komera ushikame ntutinye kandi ntuku ku mutima kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose murongo wa 16 nabo basubiza Yosuwa bati ibyo udutegeka byose tuzabikora naho uzadutuma hose tuzajyayo kuko twumviraga Mose muri byose nawe niko tuzakumvira icyakora Uwiteka Imana yawe ibane nawe kuko yabanaga na Mose uzagomera itegeko ryawe wese ntiyumvire n'amagambo yawe mu byo uzamutegeka byose azicwa icyakora ukomere ushikame mwakire neza ijambo ry'Imana dusenge Imana turagushima Mana yuko ijambo ryawe ari ry'ukuri turakwenyeza kandi ngo ritugezeho mwuka wera kuri mitima yacu turakwinginze ku Yesu Kristo mwami wacu amen reka nongere kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ndabaramukije mwese Imana ibagire neza mwakoze kubana natwe kuri uyu munsi ukomeye umunsi w'amateka muri diocese ya Gahini kandi mu itorangirikani mu Rwanda ntabwo byoroshye ejo twagize umwanya mwiza ikigoroba wo kuganira kandi no gusezera Bishop Alexis abatari bamizi agiye kuragira ngo no guhinga kijyambere kandi yaravuze ngo abafite inka muzizane ubwo rero muzimuhe hanyuma n'abazibuke gutanga icya cumi kugira ngo ibyo asize bitungane neza gusumba ibindi byose uyu munsi turi hano kugira ngo twicaze Musenyeri Manase mu ntebe y'ubushumba duhinduye chapitre tugiye kuva muri chapitre rimwe twingira mu yindi tugiye gushyiraho umuyobozi mushya muri diocese ya Gahini usimbura wari wasanzwe turashima Imana ko bari basanzwe bakorana kandi baziranye kandi bafatanije neza kandi ari inshuti
Chakora ne kamwe ko bitoroshye gusimbura Alex. Ntabwo byoroshye gusimbura Musenyeri Alex. Ntabwo byongeye gukandagira mu birenge bye ntibyoroshye. Ntabwo iyaba yari jyewe atari Manase ndaho mpagaze hangaha amavi abakomana. Ariko ntiduhamagararwa kuba ntabwo tugiye gusimbura. Imana ishimwe ibyo ngibyo rwose. Nikabura kandi nikiburira yuko iyo umuntu agiye gusimbura umuntu nikabura yuko agira tese mama ndahera hehe. Niyo mwabaga mumaze igihe mukorana mugendana nikabura. Nikabura kandi yuko ababibonye babyitegereje bifata amaboko bakagira ngo hinga nanjye ndebe iyo biva n'iyo bijya. Abavuga icyongereza baravuga ngo let me wait and see. Reka banure kugira ngo ntimuzarindire kureba cyane hanyuma muzasange train yabasize. Ahubwo muzasishoze mumenye igihe cyo kujyanira na Manase na Madamu kuko bari mu nzira kandi bari mu rugendo. Amagambo twasomye ava mu gitabo cyiza cyane nkunda cya Yosuwa. Bishop Alex ejo yatubwiye ko akunda igitabo cya Nehemiya nanjye ndagikunda cyane ariko ibi bitabo biruka ni bibiri ndabikunda. Igitabo cyo muri Yosuwa kiratubwira ngo Mose yari amaze gupfa ariko Alex turi kumwe turashima Imana kandi turamusabira umugisha ngo imyaka ibe myinshi. Mose amaze gupfa birumvikana ko abantu bari bafite agahinda kadasanzwe bibaza uko bigiye kugenda bibaza umuyobozi bagiye kubona uwo ari we. Ariko noneho Imana yaraduhishuriye iduha umwepiskopi w'umusimbura kandi biteguwe na Bishop Alex n'aba Bishop bitoranyije kandi mu Rwanda. Ubwo rero ntabwo dufite ubwoba bw'umuyobozi cyakoze ntiyabuze yuko hari abagize bati ugiye hakiri kare kandi igihe twashaka gukomeza kutuyobora. Cyakoze ntiyabuze abagira bati iyo uguma ahangaha gatoya n'ibitarakozwe byari kuzakorwa. Ariko reka mbabwire yuko Manase atari ikigwari kandi azabikora. Mose yari umuyobozi umaze imyaka iruta gato aho ya Alex amaze mu bwepiskopi kandi mu buyobozi kuko rimwe na rimwe atubwira yuko ari umwe mu bayobozi bafite uburambe mu itorero hano mu Rwanda. Ndumva nibyo Bishop Alex. Ariko Mose we yari amaze mu imyaka 40 ari umuyobozi w'ibirebana n'amadini ari umuyobozi w'ibirebana n'ibya politike yitaye ku bantu yari ayoboye abareberera abacira imanza abaha amategeko ariwe muyobozi mukuru w'ikirenga w'abasirikare yari afite. Ariko igihe cyarageze nawe igihe cye kiragera ararangiza maze undi muyobozi arasa. Mu gitabo cyo kubara hatubwira ngo ndetse yasengeye uzamusimbura hanyuma ngo Imana irabikora ariko ari ukuntu Imana yabikoze. Nagira ngo mbabwire amagambo y'umutwe w'ubutumwa bwanjye uyu munsi kandi mbwira Manase na Madamu nimukomere kandi mushikane. Be strong and courageous as new leaders. Imana ni ubwayo yabwiye Yosuwa ngo haguruka. Haguruka rwose ujye hano uyu Max hanyuma ugende. Abavuga butumwa bakunda kuvuga ngo mujye mutubwira byibuze cyangwa se abigisha kuvuga ubutumwa bavuga ngo ukwiye kugira ubutumwa bufite niba ari imitwe itatu 3 parts rimwe na rimwe. Ariko njyewe mfite enye. Imwe ni ukuzamurwa mu ntera kuko nicyo Imana yakoreye Yosuwa
yamuhaye promotion. Yaramuzamuye yari nimero ya kabiri imugira nimero ya mbere. Yamukuye aho yarari iramuzamura mu ntera. Rero umutwe umwe ni ukuzamurwa mu ntera. Umutwe wa kabiri ni imigambi n'imigabo n'imigambi y'Imana kuri Yosuwa. Imigabo n'imigambi Imana yari ifitiye Yosuwa. Icya gatatu ni ibanga ry'amahirwe. Ibanga ry'amahirwe. Ibanga ry'amahirwe. Icya kane ni igisubizo cy'abantu Yosuwa yarahawe kuyobora. Ngo Mose amaze gupfa, amaze kugenda, Uwiteka ahamagara Yosuwa ngo aramubwira ati haguruka, haguruka wambukane aba bantu nguhaye kuyobora ubageze mu gihugu cy'isezerano. Manase nagira ngo nawe nkwinginge kandi nkubwire yuko turi kumwe ngo uhaguruke ufate leadership. Uhaguruke ushikamye, uhaguruke wizeye, ufate ubuyobozi wanamaze igihe uri umwepiskopi w'umusimbura. Ni nkaho yari nimero 2 none ubu ngubu ugiye kuba nimero ya mbere. Biratandukanye. Kuba nimero ya kabiri no kuba nimero ya mbere biratandukanye, haba mu buyobozi, haba no mu bindi ibyo ari byo byose dukora. Imana yahamagaye Yosuwa, nibwira neza yuko muri uko guhamagara Yosuwa Imana ye yarebye mu mutima ikabona imbere, ikabona yuko uyu muntu ihamagaye ko mu mutima hari akantu, ko mu mavi hariho hakomana, ko ariho atekereza ati ndabigenza nte ko uyu mugabo yari amaze imyaka myinshi ahangaha ayobora aba bantu bamuzi baramwizeye, ibi bintu ndi bubigenze. Nibwira yuko yari afite akantu kako cyangwa se ubwoba. Ariko abanditsi aravuze ngo fear is courage that has said its prayer. Ngo ubwoba ni ubutwari bwamaze kuvuga amasengesho. Ejo twarize ngo dutangirira ku masengesho, tugakomereza ku masengesho, tukarangiriza ku masengesho. There are tremendous challenges. Muri uyu murimo ntiworoshye, muciyemo, narawubonye n'abandi bawuciyemo, harimo ibibazo, harimo ibintu bikomeye, harimo n'ibyo tuba tutaramenya, winjira mushaka kuwujyamo wifuza kwitwanya kubahwa wambaye na wa mwenda, wamara kuwugeramo hamaze icyumweru kwibaza uti ese bya bindi ni uko bimeze, ukamenya n'ibyo utaruzi. Ariko wowe urabizi byose. Yosuwa rero na Imana yaramwitegereje, iramurebe ibona kure, ibona afite ubwoba, ibona yatitiye, ibona ibintu birakomeye, ubona aribaza, aratekereza kuri Mose wari umaze igihe, nk'uko nawe watekereza kuri Alex Bicahirijya. Arakomeza aratekereza, Imana imaze kumwitegereza neza iramubwira tumva rero nakubonye, mu mutima ndahabona, ibiri hariya ndabibona, ibyo urwana nabyo ndabibona, komeje. Mu murongo wa gatandatu, Yosuwa arabyumva, bitega amatwi neza cyane, ariko Imana irakomeza iramubwira, irongera mu murongo wa karindwi iti cyakora ukomeje ushikame cyane. Ngira ngo yari imaze kongera kubona ko nubwo ubwa mbere yari yamubwiye iti komera, ngira ngo yabonye ko hari akantu kakigenda neza, none yarakoze iti cyakora ukomeje. Iyo cyakora, iyo umunyarwanda akubwiye ngo cyakora, haba hari ikindi inyuma. Cyakora ukomeje, kandi ukomere cyane. Manase rero ukomere, kandi ukomere cyane. Nuko imaze kumubwira icyo mu murongo wa karindwi, byantangaje yuko itarekeye aho ngaho.
mu murongo wa 9 yarakomeje irongerera garukira mubwira ngo komera ushikame ntutinye noneho rero ngiye no kugugurira silence ahubwo ukomere yonyara kandi ngo ntutinye yarangije ramubwira ati ngira ngo ukwiye gufata ubwishingizi kandi ubwishingizi ugiye gufata ubwishingizi ngiye kuguha naye amagambo nanone aboneka mu murongo wa 9 ngo imana yawe iri hehe ngo iri kumwe nawe haleluya imana yawe iri kumwe nawe bikomera ari ninjoro ari kumanywa ari ryari ari ibintu byugaranye uzajye wibuka ko imana yaguhaye isezerano ivuga ngo ndi kumwe nawe ngira ngo ni nkasiranze ngira ngo ni ka garanti Imana yashyizeho ishyiraga kashe iti noneho rero komera uhumure ndi kumwe nawe niba ndi kumwe nawe nta kizakunanisha none Imana ntiyahagaze aho ngaho yirebye neza ubona imigabo n'imigambi Imana yari ifite Yosuwa kuyibona mu murongo wa 6 kugeza ku murongo wa 9 Muri ayo magambo rero muri iyo migambi yari imufitiye kimwe n'uko yamubwiye nk'uko bigenda kose nta muntu uzaguhagarara imbere uko bigenda kose nta muntu uzaguhagarara imbere n'umugambi Imana yari imufitiye ni challenge Imana yahaye Yosuwa yari ifite nta uzaguhagarara imbere ngo nzuzu z'amasezerano nasezeraniye Mose ni wowe uzayashyitsa nzayuzuza ngo naho mukazakandagira hose ngo bizagenda bite nahanyu nahabahaye yamaze kuhabaha ngiyo migambi n'imigabo Imana yari ifitiye Yosuwa kandi mwemeza yuko izabana nawe niko cyo gituma yagiye yongera hariya amagambo yose ngo komera ushikame komera ushikame ntutinye komera kandi ukomere cyane nzabana nawe hari icya gatatu nibanga Imana yamweretse ry'amahirwe ibanga ry'amahirwe bantu b'Imana ntabwo ari ry'umuyobozi gusa ntabwo ari ugiye gufata diyoseze gusa iryo banga ry'amahirwe ni ryacu twese uko turahangaha iryo banga ry'amahirwe rero uraribona mu murongo wa 7 w'icyo gitabo cya Yosuwa aho Imana yamubwiye iti maze uko bigenda kose amategeko yanjye natanze nkishije kuri Mose ijambo ryanjye urihagarareho ntuzariveho ntiyazagira ikikunyeganyeza abari ryo uzishimikiza aho ugenda ngo ahubwo uzarihoze ku kanwa kawe no gushima Imana no guhimbaza Imana no gusenga Imana no kuyitura byose no kuyiganyira ibintu ibihe bikomeye no kutareba kuri Arishemeke ntureba ku wundi muntu uwo ari we wese ukareba ku Mana kandi ugahagarara ku masezerano yayo ngo ntuzateshuke ku mategeko y'Imana ijambo ry'Imana uzarihoze hafi ijambo ry'Imana uzaryige reka nyasome neza muri uyu murongo wa 7 ngo icyakora ukomere ushikame cyane kugira ngo witondere amategeko yose umugaragu wanjye Mose yagutegetse ntuzayateshukeho uciye iburyo cyangwa se ibumoso kugira ngo ubashishwe byose aho uzajya hose that is the secret of leadership and the secret of success for you for me for all of us niryo banga ry'amahirwe niryo banga ridushoboza umurimo no guhagarara ku ijambo ry'Imana no kwiyegereza Imana no kurihoza ku kanwa kacu no kuryigisha no kuri meditating aho no kuryiga bitomoye tukaryumva tukarisobanukirwa kandi tugakora icyo ridusaba ngiryo ibanga rya success ngiryo ibanga ry'amahirwe yacu haba kuri wowe nk'umuyobozi mushya w'idiyoseze
ugiye noneho kuba nimero ya mbere ariko kandi no kuri twebwe twese nkuko turahanga iyo urebye usanga Yosuwa hari ibintu bibiri byamufashije kimwe n'ukwizera Imana ikindi n'ukubaha Imana kwizera Imana no kubaha Imana nizo wavuga yuko ari karakteristike Yosuwa yari afite zo kwizera Imana no kubaha Imana icyakane nukubuga ngo ni igisubizo abantu bamaze kumva Yosuwa amaze kubaha imigambi ye ntabwo ari bishop gusa utanga bishops cyane cyangwa se imigabo n'imigambi y'ibyo azakora na Yosuwa nawe yarabikoze kandi ntabwo yabaye Yosuwa gusa n'Imana yarabikoze ibibwira Yosuwa ariko noneho abantu bamaze kumva gahunda programme ya Yosuwa hari icyo abantu bavuze mu yandi magambo abantu bashiftinze loyalty bibaho birasanzwe ubu ngubu abapastori bari ahangaha natwe twese turi buhindukire tuvuganye kubaha Manase kuko ejo ni wowe n'uyu munsi ni wowe Bishop Alex tuzajya tumwubaha kandi tumushimira ariko loyalty zirashiftinga uyu munsi ntabwo zizarindira ejo niba zizaramaze gushiftinga ururete nuko abantu rero bamaze kumva Yosuwa basa nkaho bashiftinze loyalty zabo basa nkaho biyemeje noneho nabo bagiye kumubwira icyo bazakora nabo bagiye gutanga charge ya mu mwanya muto abapasitori baraza kurahirira imbere yawe ni nkaho aba bantu bamaze kumva Yosuwa nabo biyemeje kurahirira imbere ya Yosuwa y'ibyo bagiye gukora nuko bagiye gufatanya mu murongo wa 16 ngo nabo basubiza Yosuwa bati ibyo dutegeka byose tuzabikora naho uzadutuma hose tuzajyayo kuko twumviraga Mose muri byose nawe niko tuzakumvira nakubaha Bishop Manase iyi ni pledge y'abantu baha Yosuwa nizera neza yuko abanyagahini itorero ry'igahini abakristo b'igahini ibyo bakoze bazarushaho kandi bakoze byinshi kubera yuko nabo biyemeje gukorana nawe gufatanya nawe kuguha imbaraga aho bikenewe n'uguzikura ku Mana abapasitori nabo bakiyemeza kurahira imbere yawe no kugukurikira ariko hari akandi kantu kari guhariya hepfo kateye ubwoba no mu itorero kandi kabaho ako kantu rero gateye ubwoba ni akangaka kavuga ngo uzagomera itegeko ryawe wese ntiyumvire amagambo yawe mu byo uzadutegeka byose ngo azagira gute ngo azicwa ntuzica ahubwo uzahane kandi mu itorero habaho church discipline actually that is extremely needed in the church today church discipline natwe ubwacu nk'abayobozi dukeneye church discipline nuko rero ufite Imana abantu bararahira baramubwira tugiye gufatanya nawe tugiye kugendana nawe maze utazakumvira utazagendana nawe utazakorana nawe uzamuhana ariko guhana kwa mbere n'ukugira inama guhana kwa kabiri nanone n'ukugira inama hanyuma guhangana kwa gatatu nanone n'ukugira inama ibyo biravuna ngo kagira Imana ngo biravuna kuko ni balance y'ubuntu n'iki na discipline ariko discipline nayo ni ubu hanyuma rero ubwa kane ngira ngo ni ukumushyira muri discipline birakwiye rwose nta kintu kivuna mu itorero no kuba uri musenyere kandi ugomba kwegizesinga grace ubuntu ariko kandi ugomba no gufata ingingo zigaragara
bantu b'Imana rero ndakiga ndacyasenga kugira ngo Imana ifashe kubalansinga ibyo bintu background yanjye ntabwira aho ga background ni muri leadership and management iyi bintu bitagenda nkuko bigomba kujya ntutanga umusaruro ugomba gutanga ntutanga performance ugomba gutanga umuntu arahaguruka neza mu ntebe akegera urujya akarufungura akakwereka inzira ucamo ukagenda ariko hano ngo ni ugusenga ukongera ukagira ubuntu kandi ukibuka ko hari umwana wa kanoni ukibuka ko hari umwana wa musenyeri ukibuka ko hari umwana wa mothers union akazi kabagapfa ariko uzagira ubuntu ariko uzabalansinge ariko uzagerageze gutyo ariko uzanibuka ko hari ikintu kigomba gukorwa kandi kigakorerwa igihe kandi kigahesha Imana icyubahiro kikanoza umurimo nuko abantu bamaze kumusezeranira ngira ngo Yosuwa yaranezerewe noneho Yosuwa nawe yaramaze kubaha cyaje nkuko uza kuduha iyacu ngira ngo none ararangiza reka ndangize nkubwira ibintu bitatu numva kandi bikomeye mbona ari karite cyangwa si ibintu navuga byerekana imikorere n'ubutwari bwa Yosuwa icya mbere yari intwari yari umugabo wari warabaye umukuru w'ingabo ku gihe cya Mose yari umugabo wari umusirikare yari umugabo wari uzi icyo gukurikiza amategeko ari cyo reka mvuge ko icya mbere yari bravery yari intwari Yesu yari intwari biradusaba mu murimo w'Imana kuba brave biradusaba mu murimo w'Imana kuba intwari biradusaba mu murimo w'Imana guhagarara tugashikama tugakomera kandi tugakora igikwiye gukorwa mu gihe gikwiriye gukorwa nta guca ku ruhande ngo umuntu agire shortcuts cyakabiki Yosuwa biragaragara yuko yari afite ubunyangamugayo nka bwa bundi twasomye mu magambo yo muri Timoteo kuko Yosuwa yari azi gukurikira orders nk'izahawe Imana byongeye yari umusirikare kugendera kuri orders rero ntabwo byari bigoranye kuko ubundi yari kujya muri kasho Mose yari kumushyiramo but he was a man of integrity and he followed orders ariko n'igisubye icyo ngicyo yubaha Imana agakunda Imana kandi ngo ijambo ry'Imana arihoza hafi ye icya gatatu ndangiza ni iki ngiki nyine cyo kuba umuntu wizeraga Imana akamenya ko Imana yamutabara akamenya ya masezerano y'Imana yuko ari kumwe nawe iyo turi kumwe n'Imana turanesha Manase rero reka nkwinginge nk'umuvandimwe wawe be a man of integrity be above reproach be brave make those decisions that are tough but make them b'intwari fata iyo myanzuro ikomeye uyifata bamaze gusenga niho dutangirira kandi niho dukomereza kandi niho turangiriza ariko aho wumvise icyo Imana ikwemeje tuti kuko Imana iri kumwe nawe wongere ube inyangamugabo mu itorero ry'Imana reka nongere muri Eglise Anglikane tube inyangamugayo mu itorero tube inyangamugayo mu pastori tube inyangamugayo ku itorero ryose kuko ni kimwe mu ngengo twiyemeje kandi tugomba kugenderaho nk'abangirikana uvuga ubutumwa ubumwizerwa abantu baze kugakiza na kare mufite ya magambo meza cyane ngo tugire dute tubashake tugende tubashake tubazane tubatume ubwo ndacyajya mu ishuri ubwo Bishop Alex agiye mu kindi cyiciro ubwo yenda yazanyigisha nkabifata neza nagira ngo ndangize nongera kuvuga aya magambo y'uyu mutwe muri aya magambo nk'uko twavuze ngo be courageous be strong and courageous komera ushikame turi kumwe Imana ibahe umugisha tugushimira ijambo ryawe umwuka wawe wera arikoreshe nk'uko bikwiye kandi aritugeze mu mitima ku Yesu Kristo umwami wacu amen
mu rwego rero rw'Imana icyubahiro imaze kutugeza ubutumwa bwiza butwibutsa kandi butwereka neza ko Imana iri kumwe natwe ngo dushore n'idushoboze nagira ngo mbasabe duhaguruke duhimbaze Imana tuyivuga kwiri tuvuga kwemera kw'inike abafite iyi gahunda turi ku ipaji ya 27 ibitabo by'amasengesho no guhera ku ipaji ya 145 kwemera kw'inike nemeye Imana imwe nemeye Imana imwe Data wa twese ushobora byose umuremyi w'ijuru n'isi kandi ibintu bigaragara n'ibitagaragara kandi nemeye Mwami umwe Yesu Kristo umwana w'Imana wahoze ari umwana wayo isi n'ibiri mu ijuru bitararemwa Imana iva mu mana umucyo uva mu mucyo Imana nyamana nyamahoza ari Imana ntiyaremwe afite akamero kamwe na ka Data wa twese kandi ni waremye ibintu byose yavuye mu ijuru amanuka ku bwacu abantu ngo dukizwe yambikirwa umubiri mukawera mu mwari Mariya aba umuntu hanyuma twamirwa ku musaraba ngo Ponsiyo Pilato yari umutegetsi arabambwa arahambwa arazuka nk'uko byari byaranditswe arazamuka ajya mu ijuru none ubicara ibyo bwa Data wa twese hanyuma azagarukana igitinyiro gucira abakiriho n'abapfuye urubanza ubwami bwe ntibuzashira kandi nemeye umwuka wera niwe mwami kandi umugabo w'ubugingo ukomoka kuri Data wa twese no ku mwana usengerwa hamwe na Data wa twese n'umwana agahimbazanywa nabo abavugiraga mu ijwi ry'abahanuzi kandi nemeye uko hari ibitoro rimwe katolika ry'abakristo bose rikurikiza intumwa za Kristo nemeye uko hariho kubatizwa kumwe ko gukuraho ibyaha kandi ntegereje ko hazabaho kuzuka kw'abapfuye n'ubugingo bwo mu gihe kizaza amen. Urakoze nagira ngo dukomeze duhagarare kubera ko turashaka gusubira mu mateka amateka ya Gahini umusozi nuko umwuka wera yaramanutse haleluya yaramanutse akwira ku misozi hose ajya Uganda ajya Kenya ajya East Africa hose ajya mu Buraya ndetse si yose imenya revival imenya ko umwuka wera yamanutse none abanyagaheni barashaka ko tubaririmbira tugutendereze Yesu tugutendereza Yesu Yesu Imana wendiga musaraba kugunaziza niwaso umurokozi Yesu murokozi Oh,
tugeze mu mwanya w'ingenzi cyane wo gutanga inkoni no kwicasa mu ntebe nyiricyubahiro Dr. Manasse umwepiskopi wa Diyosezi ya Gahini. None reka dusabe Francis umunyamabanga wa Province yagire hino maze atubwire icyo agiye kutubwira. Province y'itorero Anglikani mu Rwanda, icyemezo cy'itorwa ry'umwepiskopi wa kabiri wa Diyosezi ya Gahini hakurikijwe umwanzuro wafashwe na sinode ya AR Diyosezi ya Gahini yateraniye ku cyicaro cya Diyosezi ya Gahini ku itariki 17 Gashyantare mwaka w'ibihumbi bibiri na 2018 igatora abakandida babiri ikabashyikiriza inama y'abepiskopi ngo izabatorere umwepiskopi w'umusimbura wa Diyosezi ya Gahini. Inama y'abepiskopi yateraniye mu cyumba cy'inama cya Province y'itorero Anglikani mu Rwanda i Remera ku itariki ya mbere Kanama mwaka w'ibihumbi bibiri na 2018 yatoye Musenyeri Manasse Gahima kuba umwepiskopi w'umusimbura wa Diyosezi ya Gahini, inemeza ko azicazwa mu ntebe y'ubushumba bw'iyi Diyosezi kuwa 26 Gicurasi umwaka w'umwami wacu 2019. Bikorewe i Gahini kuwa 26 Gicurasi umwaka w'umwami wacu 2019. Bishyizweho umukono n'umunyamabanga mukuru wa tayari. Arakoze cyane kudusomera icyemezo cy'abepiskopi nubwo twatanga amashyi kandi tukabuza impundu. None nyakubahwa Musenyeri Alex agiye kutubwira ko yemeye kuyitanga n'ibindi mwabitanze rero turashimana. Yewe uyu munsi ni uwo gutanga gusa, ndatanga ibintu byinshi cyane ariko igikomeye ngiye kugitanga none aha ngaha. Ndagira ngo mutege ugutwi, ni icyemezo cyo gutanga ubushumba bwa Diyosezi ya Gahini. Yewe Musenyeri Birindabagabo Alexis umushumba wa Diyosezi ya Gahini y'itorero y'ubepiskopi mu Rwanda, neguriye burundu ubushumba bwa Diyosezi ya Gahini Gahima Manasse wabitorewe. Mbikoze nta gahato, mbikunze kandi binezerewe, nawe mbikoreye imbere y'umukumbi wa Kristo n'abashumba bayo kandi mbishyizeho umukono. Arakoze cyane ndetse n'icyemezo aragitanze. Ariko mbere ko dutanga inkoni turashaka kumva ko Bishop Manasse, Musenyeri Manasse, niba ubyemera rero nawe urabyemera, Imana ishimwe cyane, reka twumve neza uburyo agiye kubitwemera. Mu izina ry'Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera, amen. Yewe Musenyeri Manasse Gahima watoranyijwe kuba umwepiskopi w'itorero Anglikani mu Rwanda Diyosezi ya Gahini, nemeye kandi nsezeranye ko nzakurikiza itegeko nshinga n'andi mategeko ya Province ya Anglikani mu Rwanda, nsezeranye kuba indahemuka no gukurikiza inyigisho n'imyemerere y'itorero Anglikani, nemera ko ari itorero rikurikiza intumwa za Kristo. Nsezeranye gukurikiza Bibiliya Yera, nkayigishanya ukuri, umurava no kubahiriza igitabo cy'amasengesho
cy'itorero anglikani sezeranye no kumvira umwepiskopi mukuru w'itorero ya province anglikani mu Rwanda n'abazamusimbura mu bintu byose by'ukuri kandi bikurikije amategeko imana ifashe kubisohoza mu izina rya Yesu Kristo akaba n'umwami wacu amen Ganye gusinya rero reka twitegure kugira ngo umusenyeri Alex agiye gushyikiriza inkoni Archbishop agiye kuyimushyikiriza ubwo rero umwanya ni wawe kugira ngo ni byiza kubabwira umuhango wa Anglikani ubwo inkoni ngiye kuyishyikiriza Archbishop nawe ayishyikirize umwepiskopi kandi sibyo byonyine ntabwo ari inkoni ntanze gusa n'intebe nayitanze ubu ntabwo nongera kuyicaraho nubwo wangurira iki kuko ubwo bandega yuko nicaye hejuru ya Manase oya iyo undi mwepiskopi kuko ubu ngubu araza kuyicazwaho buri intebe iriho ubusa nanjye bagiye kunshakira ahandi handi h'abasaza nicara Gurero, mwakoze ni kujya mu byumve ndi mwabona nasubiye hariya mumenye impamvu yabyo ntabwo ndi busubireyo intebe nayitanze kuko nayitanze rero mu mwanya mutoya iraza kubona uyicaraho ariwe musenyeri Manase gurero ntanze intebe n'inkoni inkoni ni ikimenyetso cy'ubushumba intebe ni ikimenyetso cy'ubuyobozi byombi rero nabitanze reka wacu bishoboka Anuriwe kuba musenyeri Uhawe umurimo mwiza umugisha ushimishije wo kuragira umukumbi w'Imana nk'uko Yesu yabwiye Petero ati dore intama z'Imana Petero uziragire umuduri rutoshye shimirwa Mana ibyo utwose wimitse umugaragu wawe Manase wuzuza umwuka wawe wera Archbishop agiye gusengera umwepiskopi wa Gahini kandi namara kumusengera muhereza inkoni nk'uko umuhango w'itorero uri dusenge imana dusenge mana data wa twese ushobora byose mushumba kandi mutahiza mw'iri torero ryawe rebana imbabazi uyu mugaragu wa musenyeri Manase Gahima ushinze kuyobora diyoseze mujye imbere mukoreho gukiranuka kose umwambike gukiranuka gutunganywa nawe kugira ngo abe urugero rwiza mu buyobozi bwe ayobore abantu ashinzwe mu kuri no mu rukundo rwawe rwera no gutungana n'amahoro umwungeri mwiza ariwe Yesu Kristo umwami wacu amina amena arakose noneho agiye kumuha inkoni ahagaze mu butware maze inkoni y'ubushumba ayifate haleluya twamuha amashyi abonye inkoni ariko ntabwo birusura kubera ko agomba kwicara mu ntebe ya ntebe mwayibonye ko musenyeri Alex yayitanze kandi twamushimye rwose ubwo rero abagiye kumwicaza mu ntebe ni abapasitori pastori wa Rwanda watorowe n'abandi n'abarayika babiri uhagarariye abagabo n'uhagarariye Mother's Union ubwo bigire hino maze bamujyane iriya ntebe bayimwicazemo
abahagarariye abandi bagiye kumujyana bitonse maze bamwicaze mu ntebe. Amashyi menshi yayicayemo gushima Imana cyane. Utege amatwi kuko bagiye kugira icyo mubwira mwicaza aho mwebwe abakuru bo muri diyoseze tukwicaje muri iyi ntebe, wowe Musenyeri Manase Gahima umwepiskopi wa diyoseze ya Gahini, Mwami wacu Yesu Kristo akurinde amagara n'amaza uhereye none ukageza iteka ryose. Ukomeze kuba umwiringirwa, uheshe agaciro iki cyubahiro n'ubukuru uhawe n'Imana. Nuko amahoro y'Imana Data wa twese n'Umwana Mwuka Wera abane nawe none n'iteka ryose. Amen. Murakoze cyane. None uyu mwanya reka dusabe abapastori baze nabo kugira ngo barahirire imbere mu mutekano wabo kandi yicaye mu ntebe. Mutangira yakuwa umubyeyi wo mu Mana kerwa pastor wo muri diyosezi ya Gahini muri provinsi y'itorero anglikani mu Rwanda, turabakiriye ngo mutubere umushumba kandi tubasezeranije kuzabumvira nk'uko bikwiriye, kandi twiyemeje gufatanya namwe umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza bw'umwami wa Yesu Kristo. Imana ibashishijemo cyane. Yesu, Yesu, Imana bendiga. Yesu, Musa, Musa, ikunda nziza, nziza bebaza. Yesu, Murokozi. Kristo bagahini diyosese mwese muhagarare. Noneho n'ijwi ryumvikana umukristo watoranishwe nawe avuge mu mwanya wanyu. Nyakubahwa mubyeyi wo mu Mana, mwebwe intumwa z'abakristo ba diyosese ya Gahini muri provinsi y'itorero anglikani mu Rwanda, turabakiriye ngo mutubere umushumba kandi tubasezeranije kuzabubaha, kuzabumvira mu bintu byose bikurikije amategeko no kuzafatanya namwe gukwirakwiza ubutumwa bwiza umwami wa Yesu Kristo. Imana ibidufashijemo. Murakoze cyane, mwicarire. Noneho Archbishop nawe agiye gutanga icyemezo cyerekana ko Dr. Manasi yarobanuriwe Episcopi bwa Diyosezi ya Gahini agahabwa inkoni akicazwa mu ntebe. Yewe Musenyeri Laurent Mbanda, umwepiskopi mukuru wa Provinsi y'Itorero Anglikani mu Rwanda, ubuntu bw'Imana nemeje ku mugaragaro ko nyakubahwa Musenyeri Manase Gahima ahawe inkoni y'ubushumba bwa Diyosezi ya Gahini y'itorero Anglikani mu Rwanda, akaba yicajwe mu ntebe
y'iyo diocese iri muri katedrale ya Yohana Wera hano igahini bikorewe igahini ku munsi wa 26 z'ukwezi kwa Gicurasi mu mwaka w'umwami wacu 2019. Amashyi uyu mwanya ni umwanya wo kumushimira kandi mu gihe tumushimira twese korari ziririmbe korari imirasire y'ibyiringiro We meet at Mungaragu, wawe manase.
Kuko tujye kumva imigabo n'imigambi ya Bishop Manasi, Bishop Church, mitege amatwi kandi tuzamushyigikire muri iyo migambi. Nyakubahwa Bishop Musenyeri, umwanya ni uwanyu. Nyakubahwa Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, mukaba muhagarariye Nyakubahwa Perezida wa Repubulika muri uyu muhango, Nyakubahwa Umwepiskopi Mukuru wa Provensi y'Itorero Anglikani mu Rwanda, Nyakubahwa Minisitiri w'Uburezi uri hano kumwe natwe, ba Nyakubahwa Ntumwa za Rwanda muri Sena n'Umutwe w'Abadepite, Brother Bishops from Rwanda, Tanzania, Uganda, Burundi, and Australia, brethren, friends from all over the globe, Shuti Bavandimwe, Benedata Buri Kristo. Baje gushimira Imana isumba byose, ko yambonye mwo kwizerwa, ikangabira umurimo wayo, muri uru rwego rw'Ubwepiskopi, kandi ikampa kuyobora diyosezi ikomeye ya Gahini. Buri gihe nshishwa bugufi y'abantu banyise umukozi w'Imana, kuko bituma nibaza niba nkora nk'umukozi w'Imana koko, kuko Imana yacu ishobora byose, ikora ibyiza gusa ndetse igambira neza ku bantu. Ibi bigatuma nifuza gukora ibyiza ndetse neza kugira ngo mpeshe Imana yampamagaye icyubahiro, nagira ngo nsabe Imana kuzamfasha muri izi nshingano zo kuri uru rwego rw'Ubwepiskopi, kugira ngo nzabe umukozi mwiza uzayihesha icyubahiro ndetse uzabera igisubizo itorero n'igihugu cyacu. Nyakubahwa Umushyitsi Mukuru, munyemere nafate uyu mwanya wo gushimira Umwepiskopi nsimbuye Musenyeri Alexis Birindabagabo watangiye diyosezi kiri diyosezi ya misiyoneri, agashyiraho inzego z'itorero, agakora ibishoboka byose ndetse akenshi mu bushobozi budahagije akubaka itorero, ubu diyosezi yacu ikaba igeze ku bikorwa buri wese abasha kwirebera. Imana imuhe umugisha, kandi igihe dukoranye imyaka irenga 14 ndetse naba umugabo wo guhamya ubushake n'ubwitange yayoboranye diyosezi muri iyi myaka yose. Ndashimira abantu bose badufashije mu bwitange budasanzwe mu bihe twiteguraga ibi birori bikomeye mu mateka ya diyosezi ya Gahini, aba barimo abacidikoni, abapastori, abakozi ba diyosezi, abayobozi b'ibigo bya diyosezi, ariko cyane cyane turashimira inshuti zacu zikorera i Kigali zitabiriye iyi gahunda mu myiteguro yose,
ndetse ndashimira inshuti zacu mwese mwitabiriye iyi mihango yacu kuva mu bihugu bitandukanye kugira ngo tunezeranwe. Aba navuga Richard Bishop Dr. Richard Feroa, Principal Cameroon, Lynn Beatty na Sarah Gova bavuye Australia. Ndashimira cyane inshuti zacu Imana yaduhaye ubwo twahuriraga Yerusalemu mu mwaka ushize, Father Alan na Gail Hetherington bavuye Chicago muri Amerika, ndetse n'inshuti zacu zavuye muri North Carolina muri Amerika. Ndashimira inshuti yacu y'amateka yabaye Gaheni kuva mu mwaka 1969, Madamu Liz Harding wavuye mu Bwongereza aje muri uyu muhango. Ndashimira itsinda ry'inshuti zacu zavuye mu gihugu cya Tanzania, aribo Bishop Matayo Kasagara, Bishop Vitalis Yusuf wa Dayosisi ya Biharamulo, Bishop Sadok Makaya na Bishop Boniface Kwangu. Ndashimira inshuti yanjye Bishop Seti Ndayirukiye uvuye muri Diyoseze ya Matana mu Burundi, inshuti zacu zavuye muri Uganda, namwe inshuti zacu mwese mwaturutse ahantu hatandukanye muri iki gihugu cyacu, banyako bayobozi bavandimwe mwaje kunezerana natwe ndetse no kudusengera kugira ngo twuzuze inshingano zacu neza. Imana ibahe umugisha. Diyoseze ya Gahini ndahiriye kuyobora uyu munsi, tukayikorera n'umuryango wanjye wose mfatanyije n'inshuti yanjye cyane, umubiri wanjye, inshuti yanjye twabanye imyaka irenze 20, Rose Dusenge Gahima. Ni diyoseze ikomeye kandi y'amateka, ni diyoseze Imana yahaye agaciro ubwo yashyigikiraga umurimo wayo watangiwe n'abamisiyoneri mu mbaraga z'umwuka wera, bakihana ibyaha, bagatunganywa, bagahabwa imbaraga n'inshingano nshya yo kuvuga ubutumwa bwiza mu bindi bice by'u Rwanda, u Burundi, Uganda, Tanzania, kugera ku mpera z'isi, ariyo gahunda yaje kwitwa East African Revival Movement. Ibituma abantu benshi ku isi bita gahunda Yerusalemu yo muri Afurika. Ndashimira Imana ko nanjye mpawe inshingano zo gukomeza uyu murimo wo kunga abantu n'Imana, kandi bifitiye ubushake cyane ku buryo nzakora ibishoboka byose mbifashijwemo n'Imana kugira ngo gahunda itorero ry'Imana mpawe kuyobora zizongere kuba umuyoboro ububyutse bushya. Diyoseze ya Gahini ifite gahunda y'igenamigambi imyaka 2018 kugera 2023. Nzakomeza hamwe n'abo dukorana gushyira mu bikorwa iryo genamigambi nk'uwagize uruhare mu kuritegura, kandi mbere y'uko dusoza ibyo twagennye gukora, sinode ya diyoseze izagena indi mirimo izakorwa. Gusa mu byo ngomba gukora mu minsi z'abanyobora iyi diyoseze hagomba kubamo ibi bikurikira. Icya mbere, ivugabutumwa. Nzashyira imbaraga zanjye muri gahunda twatangiye y'ivugabutumwa twise Tubashake. Tuzasanga abantu aho bari tutabategerereza mu nsengero. Tuzimakaza ibikorwa by'urukundo biherekeza ivugabutumwa, ariko cyane cyane tuzashishikarira gahunda yo gutoza abakristo, kuko ibi bizatuma baba inkingi z'itorero ndetse nabo bakaba bavuga ubutumwa, bityo itorero ry'Imana rikaguka mu buryo bw'imibare ndetse no mu buryo bw'umwuka. Tuzakomeza kugira ibiterane ngarukamwaka bya Gahini, ndetse tuzanongera imbaraga mu ivugabutumwa ahantu hagaragara imyitwarire mibi, ndetse n'ahari hagaragara abantu badafite ibyiringiro. Iyi gahunda nituyikora neza, twizeye ko itorero rizakura cyane kandi Imana izabiduhera umugisha.
turateganya gukorana bya hafi n'umuryango wa Campus Pour Christ muri gahunda yivuga butumwa kuko nibyo badusezeraniye. Cya kabiri, gukora ibishoboka byose kugira ngo diyoseze ya Gahini ibe icyitegererezo mu mikorere no mu mikoranire yayo n'izindi nzego zifite aho zihurira n'imirimo y'itorero. Mbifashijwemo n'Imana hamwe n'abo dukorana bose mu nzego zitandukanye, tuzihatira guhuza abakristo b'iyi diyoseze kugira ngo hamwe duhuje turusheho kugira imbaraga. Ibi nzabikora negera abakristo ma paruwasi mu myiherero yo gusenga no kugena gahunda z'ibikorwa ndetse no gushaka inararibonye mu bantu batandukanye kugira ngo byongere ubushobozi bw'abakristo bacu, bityo itorero ry'Imana rirusheho kugira agaciro. Zihatira gushishikariza abafite aho bahurira n'imicungire y'imari yaba iy'abakristo cyangwa iy'abaterankunga gucunga neza ibyo bashinzwe no kubitangira raporo. Ndateganya ko buri mwaka tuzajya tugena gahunda y'ibikorwa ndetse tubitangira raporo ku mugaragaro mu muhuro w'abanyagahini bose tuzajya tugera buri mwaka mu kwezi kwa 12. Aho niho hazava inama zidufasha kunoza ibidatunganye. Iyi gahunda izatangira uyu mwaka mu kwezi kwa 12. Tuzashyiraho uburyo bw'ingendo shuri ku bapastori n'abakozi ba diyoseze kugira ngo bigire ku bandi ibikorwa by'intangarugero, bityo diyoseze yacu irusheho nayo kuba intangarugero. Icya gatatu, kongera ubushobozi abakozi b'itorero. Imbaraga zo gukora ibituvuze haruguru ndetse n'indi mirimo izakorwa igamije kuzamura itorero bizashingira ku bushobozi bufatika bw'abakozi b'itorero, yaba abapastori cyangwa abakozi basanzwe ba diyosezi. Tuzashimangira kongera ubumenyi bw'abapastori kugera ku rwego rwa kaminuza ndetse n'amahugurwa atandukanye hagamijwe kongera ubushobozi bwabo, bityo bagakora imirimo isobanutse ifite icyerekezo. Ibyo byose bizateza imbere itorero. Turateganya kongera imbaraga abagore, urubyiruko ndetse n'abagabo, tubaha kugira uruhare mu mirimo y'itorero ndetse no kubaha urubuga kugira ngo bakoreshe impano zabo mu kubaka itorero ryabo. Icya kane, gahunda y'itorero rihindutse kandi rigahindura aho riri. Nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira muri Mateyo 5 ko abizera Yesu ari umucyo w'isi ndetse n'umunyu wayo, tuzakora ibishoboka kugira ngo itorero ribe umusemburo w'iterambere mu bumwe n'ubwiyunge ndetse n'ubuvandimwe mu turere diyoseze yacu ikoreramo ndetse bishobotse no kurenga izo mbibi. Tuzashishikariza abakristo bacu kugira imirimo y'urukundo ndetse n'imirimo y'iterambere kugira ngo abandi babarebereho. Tuzabashishikariza kwitabira umuganda, umugoroba w'ababyeyi, inzego z'abunzi kugira ngo bagire umusanzu mu kwimakaza indangagaciro nyarwanda ariko bahindura abatitwara neza. Imana izadufasha muri byose. Soza nyakubahwa umushyitsi mukuru, banyakubahwa mwese bavandimwe, ndasaba umusanzu wo kudukunda, kudukingurira imiryango nitubakomangira ndetse no kudukoresha aho bikenewe. Ndongera gushima Imana kubwo kumishurira ko izi nshingano mpawe intezeho kuzumva nk'inshingano, kandi ndizeza abakristo b'iyi diyoseze ko ntazabatenguha. Nzakoresha imbaraga n'ubwenge bwanjye bwose guharanira icyateza abantu b'Imana imbere mu buryo bwose, kandi sinshidikanya na hato ko Imana izadushyigikira muri byose. Imana ibahe umugisha ibi byose mbivuze mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Amen. Umuryango wose
tugasaba retired Archbishop Colin Emmanuel baza kaza agasengera uyu muryango kugira ngo Imana izabushobose muri izi nshingano zose mu myaka Imana ibahaye kugira ngo mukore umurimo w'Imana. Mwese uciye bugufi mupfukanye hano maze dusengere umuryango kugira ngo Imana izabushobose. Abanyarwanda baravuga ngo uwapfuye arihuse. Manase papa Gahima yarihuse none ntabonye ibi sinshaka kukubabaza ariko ubuzima niko bumeze. Imana ishimwe ko mama akiriho. Icyo mbivugiye yaba Manase yaba na Roza mbazi bihirika mu kampu y'impunzi arya bagiye ku nyanja bahise amake nawe ni umunezero rero kuri jye kubona Imana ibagaruye nk'uko yazanye Dawudi nk'uko yazanye Amosi mukuye nawe mukuragira ikaba ibahaye uyu murimo. Ni byiza ko tubaragize Imana iduhamagaye iduha amasezerano yo kudushoboza. Reka dusenge. Nyagasani Imana wabwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakubuma mu nda ya nyoko niko wari uzi Manase na Roza wari uzi ibyo uzabakoresha uwo muhamagaro wari uhari bitera ubwoba nk'uko byabereye Yeremiya ariko uramubwira ngo ni jye wabikoze kuko Mose yagize ubwoba ngo ntazi kuvuga ati Aroni ni jyewe waremye ururimi ndema n'akanwa nzagushoboza ayo masezerano duha ayo masezerano ari kuri Manase na Roza n'umuryango wose ku Yosuwa yavuze abwira Abisirayeli ati mureke ukubita hirya no hino nashaka ko uyu munsi muhitamo uwo mukore. Ni nako abanyagahini bahamagarirwa ngo ese mugiye gukorera nde. Ibyo biri mu mitima yabo ariko Manase turavugana nawe dusengana nawe ati igihe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Atoraho n'ubuntu bwawe n'imbaraga zawe n'ubushake bwawe bamurikishirize mu maso hawe baha amahoro yawe baha umunezero wawe baha umugisha utagabanutse bagira ubuzima bagira imbaraga bagira ubwenge bave urugero mu buzima bwabo kugira ngo abo bazahura nabo abo bazavugisha bazavuge ngo ni koko bafite umuhamagaro kandi buzuye ubuntu bwawe. Umugisha wawe Mana Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera nube kuri bo ubashoboze uyu murimo uwo mugisha nube kuri Diyosezi ya Gahini kandi n'ukwere ku isi yose nk'uko byabaye muri za 30 tubisabye ku bwa Yesu Kristo Umwami n'Umucunguzi wacu. Amen. Togute tendereza Yesu, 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 Mana wenida, umsa, gonazi, sae, basa, umukosi, Yesu. Thank you.
murakoze cyane kandi Imana ishimwe ku muryango wa Bishop wa Musenyeri Manase. Uyu mwanya tugiye guhaguruka twese dutanga ituro ryo gushima Imana, ituro ry'umutima ukunze, kandi turirimba indirimbo y'ijana na 145. Yemwe bihana rwose by'ukuri ibyaha byanyu mugakundana na bagenzi banyu mukemera kugira ingeso nshya mwumvira amategeko y'Imana mukagendera mu nzira yayo yera mwigire hafi mwizeye muhabwe isakaramentu ryera ryo kubahumuriza kandi mwaturira Imana ishobora byose ibyaha byanyu mwicishije bugufi mu mitima yanyu kandi mwitonze kwese duciye bugufi mbere y'Imana irondora imitima mbere y'Imana itagira ikihishwa kwaturira Imana ishobora byose intege nke zacu dufatanije utubabarire utubabarire Data twese imbabazi zose umwana wawe Yesu Kristo umwana wacu utubabarire ibyo twakoze byose kandi ujye kujya tugukorera neza tukunezeze tugire ingeso nziza kugira ngo none n'iminsi yose izina ryawe ryubahwe rihimbazwe tubisabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen. Imana ishobora byose Data wa twese wo mu ijuru yasezeranije ku mbabazi zayo nyinshi kubabarira abayihindukiriye bihanye rwose bizeye by'ukuri bagirira imbabazi bari ibyaha byanyu byose bahe imbaraga zo gukora ibyiza byose hanyuma izabageze mu bugingo budashira bisabye ku Yesu Kristo umwami wacu amen. Nimwumve amagambo ahumuriza umukiza wacu Yesu Kristo wabwira abamuhindukiriye bose by'ukuri ati mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange nanjye ndabaruhura kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho kandi nimwumve n'ibyo Pawulo wera nawe yavuze ati ijambo ni iryo kwizerwa rikwiriye kwemerwa rwose yuko Yesu Kristo yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha kandi nimwumve n'ibyo Yohana wera nawe yavuze ati ntihagire umuntu wese ukora icyaha dufite umurengezi kuri Data wa twese niwe Yesu Kristo ukiranuka uwo nguwo ni we mpongano y'ibyaha byacu. Bene Data bakundwa nimucurure imitima yanyu dushime Imana umwami wacu nyagasani ni byiza rwose kandi biratunganye ko tugushimira ahantu hose n'ibihe byose uri Data wa twese wera Imana ishobora byose kandi ihoraho twese dufatanyije turavuga tuti nicyo gitumye twebwe hamwe n'abamarayika bakuru n'ab'umwijuru bose dushima izina ryawe ry'icyubahiro tuguhimbaza ibihe byose tuti nyagasani Mana nyir'ingabo uri uwera uri uwera uri uwera icyubahiro cyawe gikwiriye isi n'isi wowe witeye gusumba byose uhimbazwe amen. Mwami w'imbabazi ntiduhangara kwegera aya meza yawe twiringiye gukiranuka kwacu ahubwo tuje twiringiye imbabazi za nyinshi ntidukwiriye no gutoragura n'ubuvungukira buri munsi ya meza yawe ariko uri umwami udahinduka bicarayo no kugira imbabazi mwami w'ibambe uduhe kurya ku mubiri w'umwana wawe Kristo no kunywa ku maraso ye uburyo butuma imibiri yacu yanduzwe n'ibyaha
yezwa n'umubiri we n'imitima yacu yezwa n'amaraso y'igiciro cyinshi kugira ngo duhore muri we nawe ahore muri twe bihe byose amen. Manishora byose data twese mu ijuru watanganye imbabazi nyinshi umwana wawe w'ikinege Yesu Kristo upfira ku musaraba ngo aducungure kuri wowe yitangiye rimwe kuri igitambo n'ituro n'ikintu byuzuye bitunganye rwose birangiriza rimwe gukora ibyaha by'abantu bose kandi yashyizeho urwibutso ruhoraho rw'urupfu rwa rw'igiciro cyinshi adutegekera mu butumwa bwe bwera ngo duhore turukurikiza kugeza aho azagarukira. None data twese ibambe turakwinginga twitonze cyane utwumvire nitwakira ibi bintu waremye umugati na vino nk'uko umwana wawe umukiza wacu Yesu Kristo yategetse ngo bitwibutse urupfu rwe n'imibabaro ye kugira ngo dusangire umubiri we n'amaraso ye by'igiciro cyinshi. Ijoro yagambaniyemo asingira umugati amaze kushimira Imana arawumanyagura abo abigishwa be arababwira ati nimwakire murye uyu n'umubiri wanjye ubatangiwe mujye mukora mutya ngo munyibuke. Kandi barangije kurya asingira igikombe amaze kugishimira Imana ajya abigishwa be arababwira ati nimwe mwese aya niyo maraso yanjye isezerano rishya avuye ku bwanyu no kubw' abandi benshi gukuraho ibyaha tujye mukora mutya ngo munyibuke. Umubiri w'umwami wacu Yesu Kristo wagutangiwe ukurinde umubiri n'umutima kugeza ubwo uzagera mu bugingo budashira akira urye wibuka ko ari wo Kristo yapfiriye umurisha umutima wawe wizeye kandi ushima. Amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo yavuye ku bwawe akurinde umubiri n'umutima kugeza ubwo uzagera mu bugingo budashira waho wibuka ko ari wowe Kristo yapfiriye amaraso kandi ushime. Duhabwa ifunguro ryera turaba turi imizi ya ndirimbo ya 85 nituyirangiza hari abaririmbyi korari yavuye muri Tanzania yindi ya kabiri iraza kuririmba turirimbe indirimbo ya 85 amaraso y'umucunguzi korari muyidutangirire. Oh,
ukunda bikorwa mu isi nk'uko bikorwa mu ijuru uduhe none ifunguro ituko bukeye tubahe ibyaha byacu nk'uko natwe tubahe abitugirira n'uduhane mu bitwoshya ahubwo dukize umubi ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe ubu n'iteka ryose amena mana ishobora byose ihoraho twebwe abahawe ingaburo ryera isura iby'ubwiru bw'imana turagushimana umutima wose kuko tugaburiye ifunguro ry'umwuka n'iry'umubiri n'amaraso by'umwana wawe Yesu Kristo umukiza wacu n'igiciro cyinshi kandi kubw'ibyo turahamya neza ko udukunda ukatugirira imbabazi kandi ukatugira ingingo z'umubiri w'umwana wawe niwo mutwe ushimwa n'abakwizeye bose kandi si ibyo byonyine turi n'abaragwa bafite ibyiringiro byo kuzataha ubwami bwawe budashira tubiheshejwe n'urupfu rw'umwana wawe ukundwa cyane no kubabazwa kwe ku giciro cyinshi kandi data twese wo mu ijuru turakwinginga twitonze cyane kudufashisha ubuntu bwawe gutuma dukomeza kuba mu bumwe bwera dufitanye tubone gukora imirimo myiza yose waduteguriye kugira ngo tuyikomeze ibyo tubisabye kwa Yesu Kristo umwami wacu kugira ngo wowe hamwe nawe n'umwuka wera ugire ishimwe ryose n'icyubahiro cyose iteka ryose amena reka tubasabe muhaguruke dusingize icyubahiro cy'imana mu ijuru icyubahiro kibi cy'imana mu ijuru icyubahiro kibi cy'imana no mu isi amahoro abe mo yishimira nyagasani imana mwami wo mu ijuru mwana data twe ushobora byose turaguhimbaza turagushima turagusenga turagusingiza kandi turagushimira icyubahiro cyawe cyinshi nyagasani Yesu Kristo mwana w'ikirenge wa data twese ukura ibyaha by'abari mu isi utugirire imbabazi wowe ukura ibyaha by'abari mu isi utugirire imbabazi wowe ukura ibyaha by'abari mu isi utugirire imbabazi wowe ukura ibyaha by'abari mu isi utugirire imbabazi mugihe rero kumva ijambo ry'intumwa y'abakristo ba diyoseze ya Gahini intumwa y'abakristo ba diyoseze ya Gahini aze atubwire ikimuri ku mutima kandi ubwo narangiza madazi y'inyoni ku rwego rwa provense yitegure na madazi y'inyoni ku rwego rwa diyoseze ya Gahini we mwiteguye nyakubahwa umushyitsi mukuru nyakubahwa Archbishopu wa provinsi y'u Rwanda nyakubahwa umushyitsi mukuru w'inyemerere ngeze ijambo ryo kwakira musenyeri mushya Bishopu Dr. Manasi Gahima nyakubahwa batumirwa bakristo ya Gahini mumfashe amashyi menshi cyane muntu amashyi menshi muntu twakire bishopu wacu mushya umunyamabanga mukuru wa diyosezi akiri asisitanti bishopu ndetse n'iyindi mirimo yose yagiye anyuramo yabaye umwizerwa kandi turamushima ibyo yakoze muri iyi diyosezi ni mu rwego rwa nyakubahwa uteraniye hano muhango wo kubabwira ngo Dr. Manasi afite ubushobozi ubushake n'inararibonye ni byose turabivugira iki yabaye umukozi wa leta akora imirimo myiza maze arashimwa
akora imirimo y'itorero arashimwa ndetse kugira ngo agere ku rwego rwa doctor yabanje kubona diguri ya mbere yibonye hano ya kabiri yibonera hano ya gatatu ya dokteri yibonye hano nyamuneka ubona ubushobozi bose uzamubashisha kugira ngo akazi azagakore neza nshaka rero kuvuga byinshi cyane yaberetse ubushobozi ndetse igihe yaduhaga porogaramu ye iriya porogaramu irakomeye kandi bakirisitu beza nta wundi uzabimufashamo uheretse mwebwe gereza twebwe nyakubahwa Archbishop yatubwiye amagambo akomeye cyane no muri iyo suwa igice cya mbere murongo wa 17 maze ngo abakirisitu bose baravuga bati tuzagushyigikira nyakubahwa Dr. Gahima nyakubahwa bitabaga yakoze umurimo ukomeye cyane n'abazamu mwondoye mu kiruhuko cya zabukuru rero ngomba kumuha akabando k'iminsi iyi ni imodoka akabando k'iminsi duhagaze ahangaha nk'abafasha b'abepiskopi dushaka gushimira mugenzi wacu Kanoni Dr. Grace ku murimo mwiza yakoze twabyumvise ntabwo Bishop Alex yakoze ari wenyine ndetse hari n'imvugo bavuga ngo iyo ubona umugabo ukora neza ngo uri inyuma ye haba hari umugore ukomeye tukaba dushaka gufata uyu mwanya ngo dushimire Kanoni Grace umurimo mwiza yakoze ibitekerezo yatanze mu nama twagiranaga ibiganiro yatugiriye yari inshuti turamushima kandi duhagaze ahangaha dushaka natwe kumuha ishimwe yerekana ko dushima kuva ejo twakomeje twumva Bishop Alex avuga ko bagiye mu kiruhuko kandi umurimo bazakora ni uwo kuragira inka no guhinga kandi abwira abantu bose ngo nibazane izo nka natwe rero ntabwo twasigaye inyuma twashatse guha nawe Grace nango tumuhe inka kugira ngo izajye mu rwuri aho izindi ziri bazakomeze bafatanye umurimo mwiza nk'uko bawukoze kuva kera Grace inshuti yacu turagushimira uri we n'icyo umaze yaba ari mu rugo rwawe ndetse no muri komite twabanyemo igihe kitari gitoya ukomezanye urukundo umurava n'urukundo rw'umurimo mugihe muzabukuru ariko ntabwo bivuze ko muzahagarara gukora umurimo muzakomeza uvuge ubutumwa kandi ubere abandi intangarugero imana ijyane namwe kandi ibahe umugisha kandi izabashoboze mu byo mugiyemo byose turabakunda cyane uyu munsi duhagaze hano gusezera madamu Bishop Alex Birindabagabo utuye igihe turanezerewe cyane ubwo muturebera ahangaha kandi mu rundi ruhande tukababara kuko iteka ryose gusezera ntabwo bijya byoroha ariko
ubwacu turanezerewe kuko tuyigifi nkuko narayimbi buze nimugoroba turi mu rusengero hariya twebwe nka yacu ari taransi kwanga kugira icyo tuvuga rero maze rero muri uyu mwanya twebwe hamwe n'abariya badamu bose bureba Grace twaragushimiye cyane Grace twakoranye nawe amanama ubwo murebera aho ngaho umuntu utuza cyane ariko twafatanije nawe ku buryo buhagije ntabwo twigeze tunyuranya nawe turamushima cyane turagushima Grace kandi we gutekereza yuko ugiye kuruhuka ntabwo uraba bya muzabukuru turakureba tukabona uzakomeza kuza kuduha inama Grace uwo mureba ni umuntu wadukundaga cyane atetesha abantu kumusanga iwe mu rugo ni ubutunzi maze rero ibyo kuvuga byinshi twareye tubivuze twagushima dore rero inka tuguhaye Yesu ashimwe haleluya twongeye gushima Imana kubw'uyu munsi udasanzwe mu buzima bwacu dushimira Imana kubw'imirimo itangaje yakoze kandi dushimira na Dr. Grace Kanoni kuko kubana natwe akaturera none akaba adusigiye umurimo Imana imuha umugisha reka tumubwire yuko tumwizeza yuko tuzahera aho yaragejeje kandi tukazusa ikivi tugakora neza umuryango wa Mothers Union tuzafatanya nk'uko inshingano zacu zibyerekana ari ukugira imiryango myiza no kurera abana ndetse muri make kugira igihugu gifite abanyarwanda beza tuzabigiramo uruhare nk'ababyeyi barera Imana imuha umugisha twongeye gushimira ababyeyi bose ba Mothers Union bagize uruhare mu gushaka impano mu gukora neza Imana yo mu ijuru ibaha umugisha mwarakoze nyakubahwa Presidente urwego rwa Province mwarakoze kudukunda nyakubahwa Your Grace Archbishop mwarakoze kudukunda ni uko Imana yo mu ijuru ibaha umugisha njyewe nejejwe n'uyu mwanya nejejwe n'abantu nkorana nabo badushoboje mu byo dukora byose njye nkora umurimo wa leta ariko nshimiye leta ya cyane cyane mu kazi kenshi ngira n'umurimo wa Mothers Union nkawukora Imana yo mu ijuru ibaha umugisha murakoze cyane Imana yacu iriya nka izabyare yororoke rwose turabisabye kandi ntimuzayigurisha murakoze cyane Imana ibaha umugisha Barakoze twabaha amashyi Mother Union ya Diyosezi ya Gahini murakoze cyane rero murakoze cyane Mother Union ya Diyosezi ya Gahini twababajwe no kuba mubyeyi wadukunze akaturera yushije ikivi ariko mubyeyi mwiza turakwizeza ko abana watoje ubwitange wagize urukundo watweretse impuhwe watweretse ukazigirira abarwayi wavuraga ukazigira ababyeyi babyaraga abana babuze school fees ukabafasha tukuri inyuma cyane ikivi watangiye tuzacyusa cyane ko dusigaranye n'uwo mwatoje turabifuriza umugisha w'Imana aho muzajya hose Mothers Union ya Gahini ibifurije kuzabaho mu buzima murakoze cyane muha amashyi rwose bifurije imigisha amata n'ubuki murakoze ubu noneho tugiye kwakira madamu Bishop uyu duhagararanye cyane kuko
aracyafite amaraso mashya tuzakorana nawe rwose uko bishoboka kose kandi ntuzadutinye turakwinginze uri hagati y'abantu bakuru n'abato ntuzagire uko dutinye na rimwe kuko tuzagufasha uko dushoboye kose tuzafatanya nawe nk'uko twafatanyaga na Grace wowe kuzatinya ngo kuko ngo dutinye utwariya ntibakuroya iyo rero mpano twaguhaye hariho n'indi yageze mu Akakanya rero tugiye kumva kiri ku mutima wa Musenyeri Alexis Birindabagabo hari byinshi batubwiye biri ku mutima ariko akasigaye turagashaka ngaho kavuga nyakubahwa mushyitsi mukuru mukaba n'intumwa ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda nyakubahwa Minisitiri w'Uburezi banyacyubahiro mwese muri ahanga nyakubahwa Bishop abanyacyubahiro abepiskopi mwese inshuti bavandimwe ibyanjye kano kanya ni ugushima kandi reka byihutishe vuba na vuba kuko umunsi ucikibu kandi no gushimira Imana yaduhamagaye kandi ikadushoboza ibyo bivuze natinda kuko niba mubyibuka neza muri iyi minsi ibanza kurinda kugera ejo bundi kuri aka gasozi hagwaga imvura nyinshi cyane itava inyuma twasabye Imana ngo izaduhe imicyo kumara iminsi ibiri none imicyo twarayibonye haleluya ngo rero mbabwiye ko akari agasozi k'ibitangaza ntabwo nawe mbeshya Imana yadukoreye ibitangaza byinshi no kureba aho tuvuye n'aho tugeze ubwacyo ni igitangaza ariko nyakubahwa mushyitsi mukuru n'abandi banyacyubahiro ni muza kuba muri mu mutaha muze kureba urukuta rw'ibitangaza ni ibintu byabaye muri 2004 ku matariki azwi aho igikuta cyatandukanye kirongera kiraterana kandi hari icyo Imana yatubwiraga kandi icyo ngicyo Imana yatubwiraga cyarabaye cyarashyitse ubwo rero tuvuga ngo akana agasozi k'ibitangaza iyo tuvuga ngo ibitangaza bibaho nuko twabibonye kandi bikababeho koko ariko igitangaza gikomeye navuga yadukoreye ndaza kuba nyigarukaho araho nihuta reka nihute vuba na vuba nishimire umuryango wanjye nishimire Dr. Grace Canonic Grace wakoze cyane Imana iguhereza umugisha wakoze uyambereye inshuti ikomeye cyane hari ibihe nibuka cyane cyane njya gutangira diyosezi ya Cyangugu muri 1991 nari mfite abaterankunga babiri umwe yari Dr. Grace niwe wari ufite umushahara wa kabiri yari iduka ryanjye nuko turamanuka ngiye cyangwa kujya gukora umurimo nta mafaranga ntaki uriya niwe wari umuterankunga nari mfite ariko igisumba byose yatoje abana bakiri batoya kujya bansengera uburyo aho nagendaga ku isi yose bamurikizaga amasengesho nigeze kugera mu rugo umunsi umwe nsanga banditse hariho mapu y'isi yose bagenda bandika points z'aho ngenda njya ubwo ni ukubwira abana ba Manase Gahima kugira ngo bajye bagusengera bagukurikize amasengesho aho ugenda hose byangiriye umumaro ukomeye cyane aho mubona ngenda nezerewe mfite imbaraga nkagenda ngakora umurimo w'Imana nezerewe ngaho imbaraga zavaga ni kuri uriya muntu w'Imana wansengeraga n'umuryango wanjye abana banjye nta n'umwe wanteye ibibazo bose bambereye umugisha kandi hari abana batatu Imana yaduhaye hari abandi batanu bigereyeho hari abandi bagiye baza tugenda tubarera abo bose batubereye umugisha nimuhagarike kuvuga ngo abana n'ibibazo abana ni umugisha ahubwo uwo mugisha uwucungute n'Imana iguhaye umugisha mwinshi cyane niko birushaho kukugora kuwucunga maze rero Imana iduhaye abana kuko ari umugisha mwinshi cyane kubacunga kenshi biratugora tugasigara tubita ibibazo kandi ari umugisha ndashimira umuryango wanjye rero ntibigeze bambere ikibazo ahubwo bambereye umugisha n'uyu munsi wa none baracyari umugisha naho bamburaga babaga bazi aho nagiye kandi nkabaha raporo y'uko byagenze neza nabo bakanezerwa reka nanone nshimire
abantu batandukanye muri diocese ya Gahini iyo mvuga ngo abantu batandukanye reka mpere kuri Gahima Manase hanyuma mvuge n'abakidikoni reka nsabe n'abakidikoni ba diocese ya Gahini batandatu bahaguruke wabasaba gahaguruka aho bari ariko hari n'ababaye abakidikoni nabo n'ababaye abakidikoni imbere aho twakoranye namwe muhaguruka ubu ngubu n'abakanoni yewe na Manase ngira wahagurutse nawe byaba byiza Manase uriya twakoranye imyaka 14 ariko byabatangaza nta munsi n'umwe nibuka twigeze dutongana nubwo ngo nta cyaha cy'ikitumano yigeze akora ibi byaba bitaragenze neza ni ukubera umwana w'umuntu ko hari bimwe tuba tutazi twabanye neza rero kandi nagira ngo mbabwire yuko afatanije n'aba bakigiko ahangaha nagira ngo mbabwire yuko hari imyaka ibiri diocese yanyohereje muri Amerika kujya kuba umumisiyoneri njye n'umuryango wanjye njye n'umugore n'abana turagenda tumara imyaka ibiri turi abamisiyoneri muri Amerika kandi abantu benshi barambaza ngo se bigenda gute harimo Manase niwe wari uyoboye diocese ubwo rero diocese yatangiye kuyikora kera ntabwo ari ubu ngubu afatanije n'abariya bari kumwe ni timu nziza kugira timu nziza ni umugisha ukomeye cyane nibaho umugisha mwicarire ntabwo ari aho bonyine hari abayobozi hari abapastoro abapastoro nanone mwababonye singiye kuvuga ngo bahaguruke ariko dufite abapastoro beza pe beza kandi ndashimira Imana uretse umwe gusa ariko n'abagiye muri retirement n'abapastoro baraha bose uretse umwe gusa abandi bose nijye babarobanuye n'abana banjye rero nijye babarobanuye mbatoza neza babikipe nziza bameze neza bakora neza ariko babakobwa bagiye natetesheje bakarushaho ari abakobwa barahagaha ejo bampaye inka n'amanase bamuhinga ni abakobwa batuze ariko bateshe bamwe amata bagatete bakamera neza Imana ibahereze umugisha nanone hamwe n'abayobozi batandukanye ibigo bitandukanye b'amatsinda atandukanye baza korali abo bose ndabashimira Imana ibaho umugisha nanone ariko reka mbivuge reka shimire by'umwihariko leta yacu irangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ubundi kenshi dukunda kuvuga nyine ugasanga turivugisha nyine ndashimira ariko njye nkunda kuvuga impamvu nshima impamvu ziba zihari ariko reka mvuge nanone dukorana abo mu nzego zitandukanye RGB n'ahandi ministre nyakubahwa gavana Imana iguhereze umugisha mu muhamashi wose nshuti yacu cyane mu muhamashi Imana ikugire neza cyane maze reka mbivuge nyakubahwa mushyitsi mukuru mukaba n'intumwa ya perezida wa Repubulika mutugerezeho iri shimwe ariko munamutubwire yuko byazatunezeza cyane mu gihe azabonera kandi icyo ari cyo cyose noneho ngende bungiye kuboneka kugira ngo tuzabwire suko turabashima bose muraza gutumika ariko iyo urebana n'umuntu ukamwibwirira ureba mu maso birushaho kugira imbaraga icya mbere na mbere reka nkibabwire yatuye umuturanyi mwiza iki kirakomeye kugira umuturanyi w'imfura imyaka 22 akaba ataraguteza ibibazo ahubwo igihe cyose bikaba ari umugisha mutubwire ngo guturana nawe no guturana n'imfura no guturana n'umuyobozi mwiza no guturana n'intwari n'ukumva ko nimerewe neza ukumva urashishe diocese yacu rero dufite umugisha udasanzwe aho dutuye tumeze neza cyane icyo ni icya mbere gikomeye hari ibindi nabyo navuga reka dushime nanone nk'uko ajya avuga kandi natwe twese tubizi imvugo niyo ngiro mu gihe muri 12 hari havutse igitekerezo cyo kubaka uru rusengero murimo mureba we yasezeranye yuko azatanga inkunga ye ndagira ngo inkunga ya nyakubahwa perezida wa Repubulika yahageze mbere y'izindi zose ahubwo dusigaye mu kibazo cy'uko twakererewe mudushimire muti inkunga yanyu kandi byaduteye ubwira byatumye natwe dushyiraho ubwira kuko uru rusengero murimo mureba twarwubatse imyaka ibiri gusa yonyine tuba turarurangije hari porogaramu ngira ngo Bishop Manase yababwiye bagiye gukomeza yitwa tugende tubashake tubazane tubatoze tubatume ubu ni
ni inshingano nkuru dufite Yesu Kristo yaduhaye nashyize mu magambo makeya maze tubyumvikanaho n'abakristo bose barabizi ko ari inshingano ya buri mukristo ku bijyanye n'imibereho myiza twubatse centre de santé ebyiri kungura ibitaro ariko dukora byinshi ku bijyanye na mitoire de santé ubwishingizi twagiye tubwira amaparuwasi yacu ko bakora ibishoboka byose bakajya bishyurira abatishoboye ku buryo bikora kandi bakora neza ku bijyanye no kugira gukurikiza gahunda za leta zitandukanye ibyo twabyinjiyemo n'imbaraga zacu zose kugira ngo ibyinshi murabizi kurwanya ibiyobyabwenge ibyo turabifite mu nshingano zacu kandi twarabikoze tubikora neza cyane cyane ibuka nko muri 2006 aho twakoze nka diyoseze dukora imbaraga zose ku buryo abantu bari basigaye babaza ngo ese abanyoye kanyanga bakayinywera Uganda bakayambukana mu nda turabagenza gute kubera ko twari twayirukankanye twayiciye ahangaha kandi niyo mpamvu tubonye umwepiskopi w'umusore ubwo agiye gushyiramo imbaraga ayirukankane ibiyobyabwenge rero mu gihugu cyacu by'ugatsinda na ku bijyanye n'uburezi twubatse amashuri kandi nk'uko nababwira kumwe n'ubwinge twakoze amahugurwa menshi cyane za korali zacu bafite indirimbo nyinshi cyane z'umwe n'ubwiyunge izo kurwanya sida izo barahimba iyo igihe cyose tuba dufite teme runaka bahita bahimba kandi bigahita bikura vuba na vuba bikagera mu bantu benshi nakavuze byinshi ariko umwanya batujyanye reka ndangirize kuri iki ngiki nk'uko nababwiraga aho diyoseze ni heza kandi twayobowe n'ibintu bitatu bikomeye cyane ngira ngo mvugire aha ngaha nsoza cya mbere na mbere ni uko twayobowe n'ijambo ry'imana ibyo twagiye dukora byose twagiye tuyoborwa n'ijambo ry'imana kandi tukarikurikira tugasoma kugira ngo riba ari ryo rigenga gahunda zacu zose icya kabiri nuko twirinze kurangara igihe cyose tukamenya ngo aho twerekera ni aha ngaha kandi tukaba twiyemeje yuko tugomba kugerayo icyo nshimira imana nanone nuko bimwe mu mishinga tutashoboye kurangiza hasigaye Manase akaba yizi neza byose abizi akaba agiye kubikomeza kandi ikivi akazacyusa kandi akacyusa neza kuko byose arabizi kandi nta na kimwe ayobeye icyanyuma rero nanone nyakwamushyitsi mukuru ni byiza ko mubimenya kugira igihugu gifite intumbero nziza kugira umuyobozi ufite icyerekezo gisobanutse birafasha cyane kubera yuko ari mu magambo nyakubahwa perezida wa repubulika yagiye avuga ari gusoma gahunda y'igihugu biroroha cyane kwinjiramo na cyane cyane ko ibiruta ubwinshi bihura n'ijambo ry'imana ibiruta ubwinshi biganisha ku ntego ya diyoseze yuko yesu yazanywe no kugira ngo intama zigire ubugingo ndetse zigire ubugingo bwinshi twasanze bihura rero kubihuza biratworohera cyane maze twinjira aho ngaho nanone mushimire nyakubahwa perezida wa repubulika uti baragusengera umunsi ku wundi kandi turagushyigikiye tutabiciye iruhande haba hano mu gihugu haba aho tugenda hose ntabwo bidutera isoni kubera yuko dufite intumbero nziza dufite icyerekezo cyiza biratworohera kugendera muri icyo cyerekezo hanyuma rero nanone ak'umwihariko ngira ngo bamwe bashobora kuba batangiye kwibaza batari ko bigenze bite mwabonye ko hari akantu kaciyemo hano iwacu gutanga inka amasaha arahagarara ejo ubwo zimwe zatugezeho uyu munsi inka zari zitangiye kuza hanyuma amasaha arahagarara mbona abantu bamwe batangiye kunyeganyega bati bigenze bite nuko bigende ino mu mutara iyo inka zitangiye kuza iyo inka zitangiye gutaha amasaha arahagarara ibindi tukabyibagirwa mwarakoze cyane kudukunda ubu baratugabiye sinakubwira ejo baratugabiye none nanone mubonye ko batugabiye ngira ngo uhinga no korora kijyambere ntabwo bikiri ikibazo kandi nanone imodoka baduhaye akabando baduhaye kazajya katugeza aho tujya nta kibazo gihari cyane byanantunguye kubera ko ibiruta ubwinshi bikorwa ntahari ntabwo nari nzi ko numvaga ntekereza ko bishoboka yuko habamo akabando ariko ntabwo nari nzi ko habamo akabando kameze gutya kubera ko n'ubundi nta nubwo nari menyere kugenda mu modoka nshyashya iyi niyo ya mbere nshyashya ngenzemo niyo ya mbere ubundi najyaga ndigendera mu modoka zishaje cyakora imana ikaziha umugisha nta modoka ijya ipfiraho imodoka imana impaye nyigenderamo ikaba ikomeye nkazayigenderamo imyaka n'imyaka none banaze ufite timu nziza cyane umukuru w'abakirisitu muri abantu beza cyane ngira ngo ni ubwa mbere ngezemo ariko hari ibindi nigeze kuyobora nabyo byari iby'abandi
ariko ubwo murakoze cyane kudukumpa imodoka mukaminka mukanongisha mukandeteja murabizi ko bakunda cyane kandi mwasezeranye ikintu kiza cyane mwasezeranye ko kurukuru mwankundaga marase mugiye kujya gutya kurukura kangahe kabiri ndetse na kenshi ko bagiye kumukunda cyane kuko barabizi iryo ni ibanga ryacu mwakoze nyakubahwa mushyitsi mukuru warigeze ntashyo kandi nishimwe ryinshi cyane dushima umukuru w'igihugu kandi namwe turabashima nabo dufatanye bose turabashima rajimi turabashima cyane ubufatanye bwacu bwose bumeze neza cyane turabashima ibahereza umugisha gavana turabashima imana ibaho umugisha mwakoze baranyibukije nyakuba mushyitsi mukuru nkuko ari ijambo ry'imana ryagiye rituyobora nagira ngo ubutumwa mubutugereze kuri nyakuba perezida wa repubulika y'u rwanda nk'impano tumuhaye twashatse kugira ngo abantu bose bayireme hano kandi dukomeye kuri bibiliya iyo umuntu aguhaye bibiliya ni nkaho aguhaye umutima we wose uyu mpano rero twebwira akomeye yewe niba watubaza ngo ikintu gisumbi nka kuri twebwe ni iki ni bibiliya rwose bibiliya iyo irakomeye cyane maze reka bari kubabasaba kugira ngo ubwo n'agafoto kahita kaziramo ubwo mukaza nkayibahereza mu byubahiro byanyu mwakoze mukaduhera nyakubahwa perezida wa repubulika mwarakoze kumushima kumuha inka n'ibindi bikomeza biza rero imodoka nazo zikomeza zize imana ihabwa icyubahiro none turimo turasoza turashaka guhamagara nyir'icyubahiro mu episkopi mukuru akaza nawe akatubwira ikimuri ku mutima kandi yarangiza agatumira umushyitsi mukuru uyu munsi mwarakoze cyane nyakubahwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu banyakubaha mwese mu byubahiro byanyu nagira ngo nanjye mbone uburyo bwo kubashimira kuri uyu mwanya mwaduhaye mwese nk'uko muri aha ngaha umwanya wo kwizihiza yicazwa mu ntebe rya Bishop Manase kandi no gusezera Bishop Alex nagira ngo nshimire imana ku byo Bishop Alex imana yamushoboje gukora muri diyoseze ya Gahini ariko kandi mu gihugu cyose cyacu cy'u rwanda mu itorero anglikani Bishop warakoze kuko ntiyabaye musenyeri wa diyoseze ya Gahini gusa ahubwo yabaye na dini wa provense y'itorero anglikani mu rwanda kandi agenda aserukira iryo torero ahatari hake ubuhamya bwe gukunda itorero kwe byaranze imikorere ye kandi biranga n'imikorere y'itorero anglikani mu rwanda nagira ngo rero rwose bantize amashyi tugushimire umurimo mwiza wakoze kandi gushimire ukuntu mwafatanije Bishop Manase ari assistant bishop akongera akaba umwepisikopi w'umusimbura uyu munsi tukaba twamwicaje mu ntebe aho hose urwo rugendo mwerekanye ubuhamya bw'abantu b'imana kandi imana yarabakoresheje nabyo turabishimira imana kandi tuboneho ikaze ryo kwakira Bishop Manase muri House of Bishops y'itorero anglikani mu rwanda atari nk'umusimbura ariko ari Bishop wa diyoseze ya Gahini kuri twebwe bivuze byinshi kuko biduhaye imbaraga zidasanzwe biduhaye imbaraga zo gukora itorero kandi ari mu cyerekezo ari mu mugambi afite imigambi ijyanye n'imigambi y'itorero anglikani mu rwanda nk'uko twayemeje
nagira ngo nongere mbibutse yuko itorero Anglikani mu Rwanda rifite amakanisa asaga ibihumbi bibiri na magana atatu akongera akagira abapastori basaga magana ane kandi bakunda umurimo w'Imana biyemeje kuvuga ubutumwa mu gihe gishize umwaka ushize dukoranye mbonero hakaryo ko gutanga Paul ku Banglikani kugira ngo dufatanye hamwe gushima Imana umwaka ushize nanjye munyicaza mu ntebe we mwantoye kuba archevêque twabahaye ibintu bitanu dusenga ngo Imana idufashe duhuje umutima duhuje inama nk'abepiskopi b'Anglikani twifuzaga gukora kandi twageraho twihaye igihe kugira ngo icyo gihe bampaga umwaka n'amezi ane mpaye imyaka itanu ndabishimira Imana ariko kimwe twiyemeje cyari cyo kwigisha no gutegura no guhugura abapastori kandi turashima Imana ko ibyo biri mu nzira ndetse niho havuye umugambi n'igitekerezo cyo gushaka gutangira iniverisite iniverisite itazareba ku Rwanda gusa ngo irebe abapastori bo mu Rwanda gusa cyangwa se abakozi b'Imana bo muri aka gace ahubwo East African Christian University nagira ngo rero mudufashe abantu b'Imana mukomeze kuyisengera ni igitekerezo ntiraza turayifuza turayisengera kandi nagira ngo mbabwire ko duheruka gusurwa na hek cyangwa se abareba iby'uburezi mu gihugu cyacu kandi nizera neza yuko twize ibitari bike muri uko kudusura kwabo ahasigaye turasenga ngo icyo Imana izakora tuzacyakire uko kizaba kiri kizaba ari igisubizo cy'Imana mukomeze mufatanye natwe gusenga twiyemeje kandi ivugabutumwa tukaba muri iki gihe dufite imiryango itari mike dukorana y'ivugabutumwa mu itorero Anglikani mu Rwanda umuryango udufasha kwiga bibiliya mu matsinda umuryango udufasha kuvuga ubutumwa ndetse muri iyi minsi y'imbere twiteze kugira uburyo bwo kuvuga ubutumwa mu buryo bw'amasinema twiteze kubona ibikoresho bitari bike muri iyi minsi iri imbere icya gatatu mu byo twiyemeje kwari ugutangira amashuri magana atanu y'abana amarerero mu myaka itanu ariko reka mbashimire Imana yuko mu gihe cy'umwaka utarashira tumaze gutangira 188 kandi twongera gushishikariza buri paruwasi buri kanisa yuko kuri buri kanisa hose y'Abangilikani muri uru Rwanda ikwiye kugira irerero ikagira ikita ku bana gukora iryo torero ngo kugira ngo n'abanyarwanda bavuga yuko umuntu akwiye kurebera ahate ngo zijya gushira harya ngo bigenda gute naho ngaho nyine aho niho dukwiye kwitaho rejo mu ruhongore turakomeza kandi dushishikarije amatorero yacu n'amakanisa yacu kugira ngo yite kuri icyo kintu haba kuri mu maparuwase mu makanisa icyo ni ikintu dushyize imbere kandi twitayeho icya kane twifuzaga kandi twifuza kugira icungamutungo rihesheje Imana icyubahiro mu madiyoseze yacu ndetse tukagira ikoranabuhanga mu buryo bw'ubucunga umutungo ariko kandi twigisha n'abantu abakristo bacu ndetse n'abandi bose mu byo gucunga umutungo kandi bikoranye ubunyangamugayo nagira ngo nongere nibutse ko buri diyoseze yacu yose yahawe uburyo cyangwa se software cyangwa se ikoranabuhanga ribafasha mu byo gucunga umutungo
kandi abacunga umutungo bagahugurwa kandi nabo bagikomeza guhugurwa. Icya gatanu ni kijyanye no kwitunga no kwigira, tukareka guheza hanze tujya gusabiriza. Muri ubwo buryo nabwo nagira ngo mbabwire ko hamaze gukorwa ibitari bikeya, kuko ubu ngubu turiho turashaka uburyo bushoboka bwose ngo itorero Anglikani mu Rwanda ryigire. Ni muri ubwo buryo turiho twubaka Union Plaza i Remera, twiteze yuko iburangire muri aya mezi ari imbere, twihaye amezi munani. Ni muri ubwo buryo turiho twubaka indi nyubako nayo yo kugira cyangwa se kudufasha mu by'ubutungo hariya Kibagabaga. Izo zombi nibaza yuko zizarangira zihagaze ku mafaranga atari makeya, kandi nkizera yuko bizadufasha gukora umurimo w'Imana, kwigisha abapastori, guhugura abakozi b'Imana mu nzego zitandukanye. Byongeye kandi niyo universite turi twifuza gutangira, twizera yuko nayo izadufasha mu mikorere n'imikoranire n'ayandi mashuri, kugira ngo dutange umusanzu wacu mu kwigisha no guhugura abapastori kandi twubaka igihugu cyacu. Turashima Imana rero, Imana igenda itugezaho. Turashima Imana ubufatanye, ubwumvikane ku mikoranire y'abepiskopi mu Rwanda, kuko twibaza yuko dufatanije mu buryo bugamije guteza itorero ryacu imbere. Kandi no kuvuga ubutumwa hirya no hino mu gihugu ndetse no ku isi yose. Nagira ngo mbonere akaryo ko kubabwira yuko uyu munsi wa none itorero Anglikani mu Rwanda rwafashe iya mbere mu ivugabutumwa, rugafata iya mbere guhagarara ku ijambo ry'Imana, rigafata iya mbere kwigisha ijambo ry'Imana, kandi rigafata iya mbere mu buyobozi bw'itorero cyangwa se muri komuniti yose, mu buryo bwo gushishikariza abandi kuvuga ubutumwa nta soni, kandi guhagarara ku ijambo ry'Imana mu byiciro byinshi, cyane cyane kugendera ku ijambo ry'Imana, kuryigisha uko riri, kandi no kurwanya inyigisho mbi n'inyigisho z'ibinyoma. Ni muri ubwo buryo uyu mwaka utaha twiteze gukora inama izabera hano mu Rwanda y'Abangilikani bagera kuri 800 se, cyane cyane abepiskopi n'abafasha babo n'abandi bayobozi mu nzego zitandukanye by'itorero Anglikane ku isi. Turashima Imana ku bimaze gukorwa, turashima Imana ku biriho bikorwa, turashima Imana kuri gahini no ku yandi madiyoseze, amadiyoseze yacu yose y'Abangilikani muri iki gihugu. Nibaza ko ashishikajwe n'ivugabutumwa, agashishikazwa no kwigisha abapastori, agashishikazwa no kwita ku bana n'urubyiruko, agashishikazwa no kwita ku ngo zubatse neza zishingiye ku ijambo ry'Imana, agashishikazwa no gushaka uburyo bwo kwigira ngo tuve mu gisuzuguriro, agashishikazwa kandi no kubaka ubumwe bugamije gukwiza urukundo rwa Kristo mu gihugu cyacu no ku isi yose. Nyakubahwa Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, nyakubahwa uhagarariye RGB, wagira ngo tubashimire uburyo dukorana n'uburyo dufatanya mu kubaka igihugu cyacu, kandi kuko abo bakristo tureberera ni nabo baturage
ni nabo banyarwanda namwe mushinzwe kandi turashima uburyo mudufasha turashimira abakuru b'igihugu cyacu turashimira nyakuba perezida wa Repubulika kubw'iki gihugu amahoro akirimo ubwisanzure ukirimo ibyiza byose turubonamo bahinduye iki gihugu nyabagendwa bituma n'abandi bose bifuza kuza muri iki gihugu cyacu no kukigeraho biduhesha ishema aho tugenda tuvugira igihugu cyacu twigisha ijambo ry'Imana kandi dusaba n'abandi ngo baze birebere basubire iwabo bavuga inkuru kandi babone uburyo abanyarwanda bakunda Imana bashaka kuyikorera kandi bashaka kwigira atari uguhora dusabiriza nagira ngo rero mbashimire kandi mudushimire umukuru w'igihugu kubw'ubufatanye bwiza n'inkunga igaragara henshi kugira ngo mwabyumvise tukaba dushima Imana aboneho nyakubahwa uburyo bwo kubatumira kugira ngo nakuze mugire icyo mubwira abakristo ba diyoseze ya Gahini n'abanyarwanda twese nk'uko turi hano murakoze Imana ibavugisha murakoze cyane Archbishop Rwanda witorera Anglikani mu Rwanda banyacyubakiro mwese muri hano Musenyeri Manase waduhurije hano Musenyeri Alex Birindabagabo banyakubahwa Basenyeri muri hano n'abandi bayobozi b'amadini n'amatorero banyacyubahiro mwese mu nzego za leta arizo ku rwego rw'igihugu no mu nzego z'ibanze bashyitsi bahire aba inshuti za Gahini n'abasenyeri bitabiriye ibirori uyu munsi inshuti mwaturutse hanze mu bihugu bitandukanye ari ibyo duturanye ari ibya kure ari abo mu madini ari no mu bandi baturanyi baje kwifatanya natwe nagira ngo baze babwire ko tubishimiye abashyitsi bavuye hanze muri isanga mu Rwanda igahini hararwa nagira ngo banze ariko basuhuze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristu kandi bashyikirize indamutso n'intashyo y'urukundo nahawe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame mbonye bazanira mu izina rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika rero antumye kumuhagararira muri uyu muhango wo kwimika cyangwa kwicaza ku ntebe y'ubushumba Musenyeri mushya wa Diyosezi munyemerere mbanze abasenyeri bombi bashyikiriza intashyo ye yantumye ngo mbwire Musenyeri Manase bamwifurije ikaze n'imirimo myiza adashidikanya ko zayikora neza Musenyeri Alex Birindabagabo namwe ngo mwabaye umushumba mwiza w'iyi diyosezi mwakoranye akazi mwatorewe n'Imana nabo mukorana ishyaka n'ubwitange
babifurije gukomeza indi mirimo Imana izabahagararira neza. Bakandi mwarakoze, arabashima cyane. Wavuga ngira ngo izi mfura zombi wavuga icyo zishima hari bwakira bugaca, ariko mu magambo avunaguye Musenyeri Birinda Bagabo mu byiza byinshi agira akunda umurimo kandi nk'igihugu muri iyo njyana turajyana. Ibyo akora byose, imirimo yakoze yose turamushimira. Ari abakristo bamurebaga, ari n'ubuyobozi bwakoranaga nawe mu bintu bitandukanye, ibyo akora byose abishyiraho umutima, abishyiragaho umutima, agakunda abantu, akagira ishyaka kandi icyo yemeye akagikora. Kugira ngo ni indangagaciro nziza twashimira Musenyeri Alex Birinda Bagabo, kandi tukamushimira no kugira ubudatezuka yagaragaje. Musenyeri Manase nawe mu byiza byinshi ni umushumba, umuntu yavuga ko ari umuntu mwiza, ukunda abantu, ufite ubupfura, ndetse kuri twe nk'inzego za leta natwe twari twaramurambagije kandi twaramushimye. Na batabyaye amavuta ubwo n'itorero mwamushimye mukamusiga amavuta mukamwicaza ku ntebe. Ndabashimiye cyane rero, ari Musenyeri Birinda Bagabo, ari na Musenyeri Manase, kandi ndabifuriza ibyiza bisa. Nagira ngo rero mbanze kuri uyu mwanya nshime n'amadini n'amatorero yose dukorana mu Rwanda, kuko mu Rwanda amadini n'amatorero yacu abafatanyabikorwa beza, baba abangirikani, baba abandi bakristo, baba abaprotestanti, baba abayisilamu. Amadini n'amatorero mu gihugu cyacu na amatorero y'Imana, turabashima cyane ku bufatanye mugirana na leta dukorera twese Abanyarwanda. Ndagira ngo ariko nshime by'umwihariko itorero Anglikani mu Rwanda, kubera ko itorero nk'igihugu dufite byinshi dusangiye. Ni itorero rigaragaramo ikibatsi cyo guharanira ko roho nzima iba mu mubiri muzima. Turabishima cyane. N'andi madini n'amatorero tubisangiye, ariko by'umwihariko itorero Anglikani, nk'uko Archbishop yari amaze kubivuga, gahunda zitandukanye yaba ubuvuzi, yaba uburezi n'izindi zizamura imibereho myiza y'abaturage, amadini n'amatorero tuba turi kumwe, by'umwihariko Abangirikani kuri gahunda zimwe na zimwe, cyane cyane nk'izirebana n'ibigo by'amashuri mato cyangwa se amarerero. Ariko si aho gusa, ikindi rero kidushimisha ni uko itorero Anglikani muri iyi myaka 25 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, itorero ryagaragayemo ukwiyubaka gukataje, rigaragaramo ubumwe no kuguharanira, rigaragaramo gushyashyanira Abanyarwanda, rigaragaramo kwiyubaka ryihuse, umuntu yasanisha n'ishusho y'uko u Rwanda rushya rumeze.
wagira ngo tunashime ubwo turi gahini iyi katedrali yibubyutse muri Afrika y'Iburasirazuba nayo nkuko twabyumvise yubatswe n'iyi diocese ya gahini kera ngira ngo hahahoze ari urusengero rwa Nyakatsi ariko nkuko muhareba ubuhasha washaka yahashyira mu hantu nyaburanga u Rwanda dufite kandi twasaba ko abakristo batandukanye ariko n'inzego zitandukanye ahubwo nyine zakongera akunyu kugira ngo habe nyaburanga koko ndagira ngo rero nshimire Musenyeri Birinda Bagabo kubera iki kivi cy'iyi katedrali nziza ubutumwa mwaduhaye turabushyikiriza nyakubahwa Perezida wa Repubulika mwamugeneye cyane cyane ko inkunga yabageneye mwayibyaje umusaruro muzakomeze mwunguke kandi mugire gahini nziza ndagira ngo shime cyane intero numvise aha numvise imeze nk'umuhigo w'intore mvise mvuga ko mufite umugambi inshinga eshanu ngo tugende tubashake tubazane tubatoze tubatome tubatume ubwo namwe muri intore murakoze rwose intore Manase yarabyanze ariko ngira ngo ni intore zo mu itorero nabyo ntabwo byababwa nabi itorero kandi kuba twagira aho duhurira n'ibyo twahuriraho ntabwo ari igitangaza kuko ari itorero Anglikani ari natwe nk'inzego za leta dukorera abanyarwanda dukorera abantu kandi n'abantu b'Imana ngo rero ukorera abantu abakoreye n'Imana ndagira ngo rero ntarambiranye ijambo nyamukuru ni ugushima no kwifuriza imirimo myiza Musenyeri Manase tunashima imirimo myiza Musenyeri Birinda Bagabo yakoze mu nzego zitandukanye haba muri diocese haba muri kiliziya mu itorero Anglikani haba no mu zindi nzego zitandukanye kugira ngo by'umwihariko nshime ko muri rya shyaka Musenyeri Birinda Bagabo yakunze kugira ngo hari byinshi abantu bamushimira ariko turibuka ko muri za 1997 yagize ibakwe agashinga barakabaho barakabaho rero yatumye abarokotse benshi barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bahumura turagushimiye Alex kuri icyo gikorwa cyiza ari barakabaho ari musekoro ariko no muri diocese ya Gahini wabereye umushumba wa mbere ukaba uyisize ibaye katedrali y'ubyutse muri Afrika y'Iburasirazuba nabyo ni igikorwa gikomeye ikindi gisanisha itorero Anglikani ndetse n'u Rwanda rushya twubaka nuko muri rya shyaka Musenyeri Birinda Bagabo bagira hari aho yahagaze arahagarara akomera ku itorero rye arigarura mu Rwanda ririyubaka afatanya n'abandi basenyeri baririnda amage baririnda
amacakubiri bari imbaraga zo kugira ngo koko ribere Imana kandi ribere igihugu cyacu. Nagira ngo mwese mwese abayobozi abasenyeri b'Abangilikani n'abafasha banyu n'abandi babafasha mu murimo w'Imana mbashimire ukudahwema mu guharanira ko itorero Anglikani ibitorero bifite umunyu wa sosiyete yacu ibitorero biharanira kujyana na leta mu cyerekezo cy'igihugu cyacu tuyobowemo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nagira ngo kandi nshimangire ko tuzakomeza gufatanya namwe kugira ngo igihugu cyacu giteze imbere no kugira ngo ubyutse ukorere mu gihugu gitekanye kandi gitere imbere. Mu izina rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika nagira ngo nsoze nongera gushimira Musenyeri Birindabagabo Alexis kuba ashoje neza inshingano yashinzwe muri imyaka 22 amaze ayobora iyi diyoseze nziza ya Gahini. Ndashimira kandi Musenyeri Gahima Manase kubwiza inshingano Imana yaguhaye kandi nyakubahwa Perezida wa Repubulika arakwizeza ubufatanye busesuye mu kuzuza inshingano wahawe zo kumushumba mushya wa diyosezi ya Gahini. Murakoze mugire umunsi mwiza n'imigisha y'Imana. Turagushimira Mana ishobora byose ko wumvise gusenga kwacu ukaba waduhaye ibihe byiza ukaduha amagambo meza ukaduha ibirori byiza tukishima turagushimiye kandi turaguhimbaza. Twongeye kugushimira umwepiskopi wicazwe mu ntebe wa diyoseze ya Gahini n'umuryango we tubagushyize imbere kugira ngo ubane nabo. Twongeye kandi kukuragiza umuryango wa Bishop Alexis Birindabagabo Mana ukomeze kubagirira neza ukomeze kubaha ibihe byiza kandi ubahe irindi itangiriro rishya mu cyiciro bagiyemo. Twongeye gushimira amagambo meza twumvise yo gushima y'intashyo y'urukundo twumvanye abayobozi bacu. Komeza kutugira neza twese uko turi aha ngaha maze ureke amahoro utanga arutuka umuntu wese yakwibwira ajye arinda imitima yacu n'ubwenge bwacu ngo turushizeho gushaka kukumenya no kugukunda no kuba umwana wa Yesu Kristo umukiza wacu. Kandi umugisha w'Imana isumba byose Imana Data Imana Umwana Imana Mwuka Wera ubane natwe twese nk'uko turi aha ngaha ube mu miryango yacu ube mu mirimo dukora ube muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ubane n'umuryango wa Manase uherekeze umuryango wa Bishop Alexis Birindabagabo mu cyiciro kindi bagiyemo uwo mugisha ubane n'iyi diyoseze ya Gahini n'abane n'iteka ryose. Amen.